pe njewe ndi ngira gurupe twibiharamagara guharamagara rero nta bindi ntabwo igomeke naki no guharamagara kubwo kuronka Kristo no kuvuga ngo ibyo abandi batinye kuvuga nibyo banze kuvuga Kristo yambwiye ngo bivuge akongera gasuramo bivuge nge ndabivuga Yesu ashimwe babanyempano ndatumwa ngo ndabwira abahanuzi ndabwira abarondozi ndabwira n'ababyigitirira babeshyera Imana nabyo ndabivuga Imana yara bimbwiye Imana imbwiye kintu njyewe njya nandika nkandika amatariki nkandika n'igihe yabimbwiriye mba mfite urwandiko rw'igihe Imana yabimbwiriye Imana itugirire neza ndabwira ku bantu b'abahanuzi nindangiza mbabwire n'ijambo Imana yampaye ryo mu Bagalatiya igice cya gatandatu uhereye karindwi ubwo ibindi byose Imana itugirire neza ye Imana yantumye ku bahanuzi intuma ku bantu biyitirira izina ryayo ndetse nabikoreramo ariko bakabibyaza umusaruro bakurikije amarari yabo Imana yarambwiye ngo mbese ye yaranyeretse inyereka abantu ndanabazi nshatse nanabavuga ndabazi ariko si ngombwa umwuka turima duha ubwenge Imana irambwira ngo nimbabwire ngo ni guki mugurisha impano bahanuzu wowe wumva uteza amatwi ugurisha impano z'Imana ndabivuga nshize amanga ndabivuga kuko Uwiteka yabimbwiye mbese impano z'Imana kari ubuntu rukakareka tubwira none muzisese ku buntu none kuki mugurisha impano z'Imana mwarangiza mukirirwa musenga ngo Mana ngo uzangirire neza ngo nsengera abandi ngo ariko ukabajyana se ngo kongeye ntabwo ujye untabara Imana yarambwiye ngo nkubwire wa muhanuzi we Imana yarambwiye ngo nkubwire wa murondozi we Imana yarambwiye ngo nkubwire wa muvugabutumwa wabigize umwuga ukaba ari byurisha ugurisha iby'Imana yaraguhaye gukiza abantu bayo yaraguhaye imbaraga za yaraguhaye amagambo kugira ngo uyikorere warangize ukikorera uyu munsi irambwira ngo hari abantu baba uyu munsi bacyambaye umwambaro ariko nta karita y'akazi bafite hari abantu bacyambaye umwambaro uwo nk'abantu umwe nimwihangana bakomerekejwe n'abantu nk'abangaba nimwihangane hari abantu bacyambaye umwambaro w'akazi ariko nta karita y'akazi bafite Uwiteka arambwiye ngo nimbabwire ngo mwirirwa mumubwira ngo ntabwo yabagiriye neza yaguhaye Imana ngo zigurishe mama yaguhaye Imana zigurishe musaza wanjye yaguhaye Imana ngo zigurishe papa yaguhaye Imana ngo zigurishe murumuna wanjye Uwiteka yakuntumye harambwira ngo nimubwire ngo ibihembo washakaga nibyo ngibyo warihembye igihembo guteganyirije ndetse agufitiye nutagarukira aho ugeze ni umuriro wakumuriro n'amazuku aleluya naje kubwiza abantu ukuri ukuri kuri mu ijambo ry'Imana ukuri ku Imana yatumye kuba yantumyeho ni ukuri abantu muri kugurisha impano zayo nimugarukira aho murekere abantu umuntu araguhungira aharwaje araguhungira aho ababaye ngo urampangaye uramuhangaye Imana yarakugurishije Imana yarakugurishije ni ku Uwiteka abaza Imana yarakugurishije kugira ngo ugurishe impano zayo 2022 wabibiye 2023 uri kubibira mu kwa mbere wabibiye he mu kwa kabiri wabibiye he mu kwa gatatu wabibiye he muri uku kwa kane uri kubibira he uyu munsi uri kubibira hehe Yesu ashimwe cyane ha umva uri kubibira he Uwiteka ni kari kukubaza Imana ihabwa icyubahiro nundebe njye uri kuvuga uyu munsi utinye uri kuvugira muri njye Imana yemwije yambwira ngo impano y'imbaraga zidasanzwe ku gihugu cy'u Rwanda impano y'imbaraga zidasanzwe ku bihugu birimo amarira n'akarengane Imana yemwishije kuburanira abarengana Imana yemwishije impano y'umugisha hahantu rwose mu kirere cy'u Rwanda nabonaga ukuboko kw'Imana kuturiho nabonaga Imana irinze indege yari iturutse nabonaga Imana ihagaze ku ndege yari iturutse mu bihugu by'Abarabu Imana irambwira ngo irahabaye Imana iratabaye Imana yemwishije irambwira ngo ukuri turenza amarira kubw'iyo ndege Imana iratabaye Imana ibagiriye neza Imana irinze indege turutse Dubai Imana iratabaye ukuboko kw'Imana kubabeho Imana ishimwe cyane ko ikuye umuyaga ukomeye mu kirere Imana iri kumbwira ngo ni Imana irinze u Rwanda Imana irinze Abanyarwanda nimuhumure izaturengera yarabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara n'ubundi mbashimire n'ubwa kabiri tugiye kuganira n'uno mubyeyi n'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ni umuhanuzi
gashize yari kutubwira ubuhanuzi ariko ubuhanuzi bwo ariko hari giye umuntu agira impano y'ubuhanuzi ariko akaba y'ubwenge gashize nabibonye mu kiganiro nako twaturi kuganira uri kuvuga none ukavuga ibintu imana yagutumye kuri president ati hari byo ntari buvuge hari giye umuntu abumanuzi imana yifite ariko nimba ari kudasaba impano y'ubwenge nimba ari ukaba abayifite ariko akabyirengagiza simbizi kuko we ugera ku bintu ati ibi ngibi ntago mbivuga nuko uvuga uti nimbivuga se baragira bate ndabizira impamvu imana ikubwenge ibi bifuke hari ibyo nyine kugira kuvuga hari n'ibyikwerekanye ni kuvuga ati ibyo byihorere kandi ikindi imana iduha impano ikaduha n'ubwenge hari ibyo ushobora kubona wavuga atari nyirabyo uri kubibwira bikaba atari ngombwa kubibwira batibo bitareba ati tibuno buhamya bata donc bino buhanuzi burakomeye ku mukuru w'igihugu no kumusengera hari abahita bayifata nk'ibyago kubera ko utinye kubivuga nyine ukavuga uti bino bintu menya atari byiza kwa yavuga ko atari byiza ya nyine ubwo banyirabyo nyirabwo bireba arahari bibaye ngombwa ari ukumugeraho imana iciye inzira umuntu yabumubwira byari bikwiye kureba abanyarwanda ni ibyo tugomba gusenga tukamusengera n'umukuru w'igihugu cyacu ni itegeko kuko abaroma ibice 13 bitubwira yuko nta butware bujyaho budashyizweho n'imana rero uwo bikwiriye kubwirwa arahari kandi ariho ni muzima byaturebaga n'ibiriya icya mbere gusenga n'inshingano zo gusengera igihugu ku mukristo wese w'ukuri rero njyewe nongeye kubashimira mbahaye ikaze hano ni mu rugo aho mba mbakingurira umuryango burana n'abahaye ikaze rero imana ishimwe cyane mpaye ikaze n'abakurikiye iki kiganiro kuri Baraka TV imana ibahe umugisha ndi umukristo nkunda kristo numva nkomeje mu rugendo rwanjye hagataho ndumva twasenga akaba hari indirimbo naririmba 115 wo kuri iki kiganiro nubyumva ukaba wumva indirimbo nawe yagufasha ugendane nanjye ikindi ndi umubyeyi mfite abana 4 umugabo wanjye ni Kristo kandi mbona mpagije aratugabura amanywa nijoro support tubona ziduha mu gihe bikwiriye imana rero tugire neza reka twibwirane izina ry'umugisha niko bajya bavuga uvuze nyine izina ry'umumama ry'umwana wawe andi mazina yanyu yitwa Umugwaneza Nadia Esther Nadia nari umusilamu ndumuzari wa dini wa isilamu abayisilamu bari mu gisiba assalamu alayka rahmatullahi wa barakati kandi nanababwira ngo Yesu ashimwe cyane ni umwami n'umukiza Muhamadi ntakajya ajya mu rusengero ariko Yesu ajya yinjira mu musigiti abakiri muri iyo nzira bakumva hari ijwi ry'Imana bumva mwere kwinangira nimuze Yesu araruhura ndababwiza ukuri kindi nari umunyakatolike ndi umuhereza izaza kwa padiri ku kiliziya mu mwaka wa 1999 1999 ntabwo rero ndashimira Imana yanzanye kanzana mu buntu bwayo iwacu n'abanyagaturika mu rwego rwo hejuru n'abasilamu nyabo basarira keshanu ku munsi babyubahirije rero nshimira Imana yantaruye aho hose ikanzana mu buntu bwayo niyo mpamvu ayo mazina yo nari kuyaho ngaho Nadia kirindi naribatijwa aho ngaho Imana yarakoze rero yangiriye ubuntu maze kubona Yesu ko ari umwami n'umukiza narabatijwe mu idini rya Anglikani hari akwarutesirant twaniremera mu giporoso njya mu mazi menshi ndibira Yesu rero yankuye urumva aho hose afite gahunda nari umunyagatolike nkajya ngenda nyine tugiye kuri altari najya kubarara nkumva ijwi rimbwira ngo aho ni ukubarara ibigirwamana najya aho bicuza ibyaha ngo ni ukubarara ibigirwamana nkareba gutya nkareba hirya nkabura umuntu umbwira nsohoka mu idini gutyo nta wanyirukanyemo rero maze gusobanukirwa Imana ivuga Imana ikora nge turabisubiramo mu kanya ndasa kubabwira neza uko bimeze Imana rero ivuga niyo nakurikiye Imana ikora niyo nakurikiye Imana itugirire neza Imana ibane natwe reka dusenge Imana Uwiteka Mana turagushimye turaguhimbaje
uri imana ikomeye uri imana nyamana uri imana yihagije uri imana se umwami wacu Yesu Kristo habwe icyubahiro mwana we ntama w'Imana tuguhaye icyubahiro kuko uri umukozi w'umuhanga warinze nyiringabo imana umwana wawe umugesa ha natwa turinda n'amahoro turagushimye dufite impamvu zo kugushima dufite impamvu zo gushimira wugejeje ukora Kristo unyemerere Kristo mwana we ntama w'Imana utugirire neza gukora kwawe kube kuri twebwe mu isina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nyemerere uwiteka mana nyiribihe ubane natwe ubwiza bwawe busage ubuntu bwawe buganze mu isina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turi hano mwa mu buryo bwo kuvuga ibyo wavuganye nanjye Kristo nyemerere icyubahiro cyanjye kibure haboneke cyawe imbaraga zanjye zibure haboneke imbaraga zawe mu isina rya Yesu Kristo ibitavuga Imana turabiheje muri iki kiganiro ibitavuga Imana tubitesheje agaciro fire mu isina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze urakarama rero kubikoze ndi mu izina ryawe ryera amen. Imana ishimwe cyane ndabashuje abakunzi ba Baraka TV cyangwa se n'abantu bakunze ibiganiro ntanga haraba batambonye bwa mbere bakaba basanzwe bambona mu buryo bwa kamera mu buryo bw'amashusho no kumva iby'Imana ivuga cyangwa se numye mu gihugu nkunda kuza numwe n'Imana suko naburi jambo navuga suko nabura ibintu byinshi navuga ariko kuko Imana ivugana nanjye umunsi kuwundi saha ku yindi munota ku wundi Imana ni umubyeyi wanjye tuganira buri kanya rero suko naburi icyo mvuga ahubwo ntago napfa kuvuga Imana itambwiye ngo haguru kuvuge ndashimira Imana yongeye kubone kumbona ikambona ko ndi umumari kantuma Imana ihabwe icyubahiro ndabasuhuje abo kuri Baraka TV amahoro y'Imana be muri mwebwe abari mu gihugu hano mu Rwanda abari hanze y'igihugu Imana ibagirire neza abari muri Asia abari muri Amerika abari mu mugabane wose wa Afrika wose na muri Amerika amahoro y'Imana be muri mwe cyane cyane kuba Kristo Imana ibaho umugisha Yesu yarabwiye ngo tugirire neza bose niko ijambo ryambwiye mu Bagalatiya 6:14 haravuga ku murongo wa 9:10 haravuga ngo mugirire neza bose ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera abizera Yesu ashimwe cyane amahoro y'Imana be muri mwebwe ukubako kwiza kw'Imana kube muri mwebwe Imana ibagirire neza. Reka turirimbana uyu muririmbyi w'15 aranezeza nawe akunezeze Imana itugirire neza. Nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuzimye yafatishije umugozi ari Bizarre.
akaga kose muziri ya mwijuru kumuhanga masiteka izanyeze negenye shirubwoba shirubute yumanza tabaruka shirubwoba shirubute yumanza Shimwe haleluya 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 imana ishimwe na bya none na bizaza bizananya na Yesu imana ishimwe cyane ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze na Mose yafatishije umugozi ari rwo rukundo rwe haleluya imana ishimwe cyane aho yafatishije umugozi rata haleluya imana ishimwe nimukomeze mukomere haleluya yafatishije umugozi ari rwa rukundo rwe kumuhanga amaso iteka bisanyize intege nke nshira ubwoba nshira ubute nyuma nzatabaruka imana ihabwe icyubahiro uyu mukunzi mwiza ni Yesu Kristo nakundanye n'abantu baramararukwa baramarara baramararukwa haleluya Yesu ajya gusa ajya kugumana aho abantu baguhararutswe Yesu ajya gukunda utari uwo gukundika ndashimira Imana yankunze ntarakundika haleluya uyu mukunzi mwiza nareba amasura nareba amoko nareba uburanga uyu mukunzi mwiza icyo ashaka ni uyu mutima inyama niyo zaba nyinshi njambwira abantu ngo mfite inyama nyinshi ariko n'ibiro byinshi ariko Yesu ntabwo ari byo yishimira Yesu akunda umutima Imana abwe icyubahiro haleluya Imana itugirire neza uyu mukunzi mwiza niwe nje kubabwira yavuze ku gitero cya kabiri muri byuzu umwuka wera ariko ngo nabonye umukunzi mwiza uyu mukunzi yarankunze yaramfasha mu rukundo mfasira abantu uko mbivuga ariko uyu mukunzi yaragukunze nanjye arankunda mera Imana icyubahiro yatumye idukunda haleluya nibyo ntunze byose n'ibyanjye nawe ubwanjye nuwa haleluya nuwanjye haleluya Imana ishimwe ageze ku gitera cya gatatu aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza ngo byose arabishobora haleluya ajya ashobora iby'umugabo adashoboye ajya ashobora iby'umugore adashoboye ajya ashobora iby'abana badashoboye ajya ashobora iby'ababyeyi badashoboye ajya ashobora iby'abavandimwe badashoboye ajya ashobora iby'imiryango idashoboye uyu mukunzi mwiza tumwikomezeho ni Kristo umwana w'intama w'Imana uyu mukunzi mwiza ni Imana haleluya abankurikira ata haleluya Imana ihabwe icyubahiro uyu mukunzi mwiza ajya gusanga urwaye ajya gusanga urembye ajya gusanga ushonje ajya gusanga wambaye ubusa uyu mukunzi mwiza ni umukunzi Wire more for the stance le boche que te vaya si te po mene for the stance Mana mirambwira ngo nubisanze abayitege abayishaka ibategeye amaboko le pofola na le postidevo Imana ihabwe icyubahiro uyu mukunzi najya ahinduka ahantu iyo mageze njya amatinda navuga ngo uyu mukunzi agukunda utarakundika burya nubona hari icyo wageze abantu bakagukunda ujye uha agaciro uwo undi wagukunze utarakundika uha agaciro uwagukunze ukiri umukene uha agaciro uwagukunze uwundi w'inkora umva uwo nguwo Yesu ashimwe inshuti zibona mu gukene inshuti zibona mu byago inshuti zibona alepe forere bosita nabo ujye uzibona aho rukomeye Yesu ashimwe uyu mukunzi mwiza nahinduka haleluya uyu mukunzi mwiza ntabwo ameze n'abandi bantu ngeze ku gitero cya gatatu aravuga ngo nabonye umukunzi mwiza
wanabonye umukunzi mwiza yarankunze haleluya uyu mukunzi ajya dukunda haleluya wanabonye umukunzi mwiza niwe mujyanama wanjye ngo niwe undengera iteka imana ihabwe icyubahiro aravuga ngo nabya none nabizaza bizananyanya na Yesu n'abademoni nabya none uyu munsi nihagira umudayimoni wanjye arakugukanga wakire Yesu nk'umwami wakire Yesu nk'umukiza wawe nihagira icyongera kugukanga ndakubwira yuko uri muri Yesu Yesu akaba muri wowe gukoresha iby'ubutwari imana ihabwe icyubahiro haleluya nongeye kwibuka ngiri kuri uyu muririmbyi kuntu Yesu yansanze mfite imyaka icumi akanyinjiramo igitabo kiruta ivanjiri yo kwa padiri igitabo kinini cyane aranyinjiramo amamagara mu isi na gatatu arangije arambwira ngo nje kugukoreramo ngo kandi nje no kugukoresha mfite imyaka icumi nubwo narindaho muri ayo magini nukubera ubuzima bwa gipfubyi iyo najyaga mu muryango wo kwa papa nabaga umusilamu najya mu muryango wo kwa mama nkaba umunyagaturika imana ishimwe cyane b'umusilamu nozwa ashahadu njya kwiga amasura haleluya ndashimira Yesu wambonye akondo umukono yangize umukunzi we nanjye nkaba umukunzi we arambwira ngo nje kugukoreramo amamagara mu isi na gatatu arambwira ngo nje kugukoresha mbona umugabo wambaye imyenda yera anyinjiramo mbona umuntu ndamubuze amaze kunyinjiramo n'igitabo arambwira ngo nzajya nkukoresha kandi ndagutinyuye mu maso ubwoba nje kugukoresha iby'ubutware nje kugukoresha iby'ubwenge ndashima Yesu wire mose te kotevo destanse na umushimire uyu mukunzi ni yanengushya imana ishimwe haleluya twarezwe n'abantu baradutenguha dukundana n'inshuti ziradutenguha duturana n'abantu turakundana baradutenguha ariko imana ishimwe ko uyu mukunzi mwiza atajya ahinduka imana tugirire neza imana tukomeze nashimira imana rero ndi umuvugiramana ndi umuvugabutumwa umuhamagaro ndashima imana yamamagaye nka yemeye nayo ikanyemera ikaba muri njye nanjye nkaba muri yo imana ihabwa icyubahiro ndashimira Yesu rero wanoranyije akanoranya amagana y'abanyabyaha akankunda akanjira muri njyewe akambwira akaze kunkoreramo kandi aje no kunkoresha iby'ubutware imana yacu ni ishimwe cyane imana yarakoze kungirira icyizere kandi nanjye ndakifite numva ndi umukristo uhereye ku kirenge kurwara kugeza ku musatsi numva nkomeje mu rugendo rwanjye imana itugirire neza nawe ratukomeze byakubera nawe uri mukomeze nawe wabiretse ngeruze Yesu ateze amaboko ategeye amaboko umushaka wese imana itugirire neza haleluya haleluya imana yacu nishimwe nshimye imana kuko yarankunze muri njye avuga ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze namuzi nabya none nabizaza byazananya nawe numva nanjye nkomeje nza nkunda kuvuga ndakubwira nawe uri kuri kamera ndakubwira nawe uri kureba screen nabya none nabizaza byazananya na Yesu nje ndakomeje mu rugendo rwanjye ngwino nawe ngwino dufatanye ngwino tugendane Yesu aragushaka Yesu agutegeye amaboko imana ishimwe cyane tugiye kwiga ku ijambo ry'Imana ariko mbere na mbere ube maso wumve icyo umwuka abwira amatorero mbere na mbere ube maso wumve icyo Kristo agushakaho imana yo mwijuri kugirire neza naragira ibintu mvuga cyane natumwe ku bantu b'abanyempano ndatumwa ngo ndabwira abahanuzi ndabwira abarondozi ndabwira n'ababyiyitirira babeshyera imana nabyo ndabivuga imana yarabimbwiye imana imbwiye ikintu njyewe njya nandika nkandika amatariki nkandika n'igihe yabimbwiriye mba mfite urwandiko rw'igihe imana yabimbwiriye imana itugirire neza ndabwira ku bantu b'abahanuzi nindangiza mbabwire n'ijambo imana yampaye ryo mu bagarati igice ni cya gatandatu uhereye karindwi ubwo ibindi byose imana tugirire neza ye imana yantumye ku bahanuzi intuma ku bantu biyitirira izina ryayo ndetse n'abikoreramo ariko bakaba
bazabibyaza umusaruro bakurikije amarari yabo. Imana yarambwiye ngo mbese ye yaranyeretse inyereka abantu ndanabazi nshatse na nabavuga ndabazi ariko si ngombwa umwuka turima duha ubwenge. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo ni guki mugurisha impano bahanuzu wowe wumva uteze amatwi ugurisha impano z'Imana ndabivuga nshize amanga ndabivuga kuko Uwiteka yabimbwiye mbese impano z'Imana kari ubuntu rukakareka tubwira none muzisese ku buntu none kuki mugurisha impano z'Imana mwarangiza mukirirwa musenga ngo mana ngo uzangirire neza ngo nsengera abandi ngo ariko ukabajyana neza ngo kongere ntabwo ujye untabara. Imana yarambwiye ngo nkubwire wa muhanuzi we, Imana yarambwiye ngo nkubwire wa murondozi we, Imana yarambwiye ngo nkubwire wa muvugabutumwa wabigize umwuga ukaba ari byurisha ugurisha iby'Imana. Yaraguhaye gukiza abantu bayo, yaraguhaye imbaraga za, yaraguhaye amagambo kugira ngo uyikorere warangize ukikorera. Uyu munsi irambwira ngo hari abantu baba uyu munsi bacyambaye umwambaro ariko nta karita y'akazi bafite, hari abantu bacyambaye umwambaro nk'abantu umwe. Nimwihangane abakomerekejwe n'abantu nk'aba ngaba, nimwihangane. Hari abantu bacyambaye umwambaro w'akazi ariko nta karita y'akazi bafite. Uwiteka arambwiye ngo nimbabwire ngo mwirirwa mumubwira ngo ntabwo yabagiriye neza. Yaguhaye Imana ngo zigurishe mama, yaguhaye Imana zigurishe musaza wanjye, yaguhaye Imana ngo zigurishe papa, yaguhaye Imana ngo zigurishe murumuna wanjye. Uwiteka yakuntumye harambwira ngo nimubwire ngo ibihembo washakaga nibyo ngibyo warihembye. Igihembo guteganyirije ndetse agufitiye nutagarukira aho ugeze ni umuriro wakumuriro n'amazuku. Rero garukira aho ngaho nkukirirwa uvuga ngo Imana ngo nagikugira neza nagiguhemba. Ubundi se ko wihembye urarwana n'iki? Garukira aho ugeze. Yesu agutegeye amaboko mwene data, jyewe nsoje ubutumwa intumwa niyicwa nuko Uwiteka yantumye ngo nize mbabwire mbaburire ubu butumwa mumaranye igihe. Ubutumwa nubwo mu kwezi kwa gatandatu k'umwaka ushize wa 2022 ndumva hari nige nigeze kubukwa mu nzu y'Imana irambwira ngo hoya ntabwo wabivuze nk'uko bikwiriye. Njyewe ndabivuze Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro. Njyewe nababwiye ngo ndi groupe, njyewe ndi ngira groupe yitwa ibiharamagara. Guharamagara rero nta bindi nta kwigomeke naki, ni uguharamagara kubwo kuronka Kristo. Ni ukuvuga ngo ibyo abandi batinye kuvuga n'ibyo banze kuvuga Kristo yambwiye ngo bivuge akongera agasubiramo bivuge nge ndabivuga. Yesu ashimwe, haleluya. Naje kubwiza abantu ukuri, ukuri kuri mu ijambo ry'Imana, ukuri kw'Imana yatumye kuba yantumyeho ni ukuri. Abantu muri kugurisha impano zayo ni mugarukiraho murekere. Abantu umuntu araguhungiraho arwa, araguhungiraho arwaje, araguhungiraho ababaye ngo uramangaye uramuhangaye. Imana yarakugurishije wiseseko, Imana yarakugurishije. Ni kubiteka baza Imana yarakugurishije kugira ngo ugurishe impano zayo. Impano z'Imana ni ubuntu. Ijambo ryarambwiye ngo mu minsi ya nyuma hazaza amadini y'inzaduka, hazaduka abanuzi b'ibinyoma, hazaza biki? None kugurishije impano bazagutandukanya n'uw'ibinyoma gute? Yesu kwe yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ba Petero niko bamubajije ngo none se abawe nyakuri tuzababwirwa ni? Cyavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Arakugana urwaje uratoranya, abakene ni wabatsengera, urareba bakuha akindamo kandi indamu zizarangira. Nshuti yanjye mwene data, reka twere gucumuzwa n'ibitagira umumaro. Komeza urugendo wendereye imbere, hari ibyiza. Uwampamagaye akaba umurimo we sinzamuva inyuma, atangarore ari we wampamagaye akaba umurimo we sinzamuva inyuma, atangarore uwampamagaye akaba umurimo we sinzamuva inyuma, atangororeye. Waretse kumuva inyuma atarakugororera, waretse kumuva inyuma atarakugororera. Yesu ashimwe. Waretse kuva inyuma iwaguhamagaye atarakugororera, kwigororera ukabireka ukareka akakugororera, kari byo byiza. Yesu ashimwe. Wireto peso te kone vodestas mudayimani bakutanyurwa, Imana imukuye mu mutima. Peso te kone vodestas yaguteze ikiganiro wumva koko, tumva umuntu ijwi rivuze ngo koko ibi bintu nibyo ngo nishaka mbireke. Ndumva uvuga ngo koko ibi bintu nibyo nishaka mbireke. Ngese ubundi mbonye ibintu nkabura ubugingo byamarira iki? Bireke.
ntuve inyuma y'uwaguhamagaye ahubwo wowe mugume imbere Imana itugirire neza. Yesu ashimwe, ukuboko kw'Imana kukomeze kukubeho kandi ufashe umwanzuro mwiza. Imana iguhe umugisha, urakoze cyane. Imana itugirire neza. Hanyuma ndabwira ababajwe n'ibyo bihe, abakomerekeye muri ibyo bihe, ukagenda urwaje, ukagenda urwaye, ati umuntu w'Imana narinze kugira ngo use, narinze kugira ngo usengere ndarwaye, ati mpa amafaranga cyangwa se ibi n'ibi. Uwiteka Imana arambwiye ngo akomoye inguma n'ubumuri. Imana ije kukuburanira, Imana ije kukurwanirira. Yesu ashimwe cyane. Imana ije kukurwanirira, Imana ije kukuburanira. Wihangane, harimo abantu benshi mwaguye, mugushwa n'ibihe, mugushwa n'abantu, mugushwa n'abamwari mwizeye. Imana irambwira ngo mukure amaso ku bantu, muyihanga amaso, nimusenga, mujye mujya gusenga muyikurikiye, mwera gukurikira abantu. Imana ibagirire neza. Murakoze. Nuko Imana yari yantumye, ntacyo ngabanyije, ntacyo nongereye. Ukuboko kw'Imana kubabeho. Imana yomoye imitima yari yararwaye kubera ibyo bikomere. Imana iratabaye kandi itanze ihumure. Nimuhumure, hari ibyiringiro, hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali. Nimukomere, abiyitirira izina ry'Uwiteka mutavuga ibiri byo. Ibyo ngibyo namwe ngo mwisubireho. Ukuboko kw'ijisho ry'Imana rirareba. Jisho ry'Imana rirareba. Na na to ya wabyihenge ka jisho ry'Imana rirarara, na na to ya wabyihenge ka jisho ry'Imana rirarara, na na to ya wabyihenge ka jisho ry'Imana rirarura, na na to ya wabyihenge ka. Imana ibagirire neza. Reka turebe ijambo ry'Imana. Abagalatiya ibice bitandatu, ni ku Uwiteka yabantumyeho. Muze kumva, navuganye n'aba bantu bagurisha impano z'Imana. Aleluya, Imana ishimwe. Twumve icyo Imana yabavuzeho. Abagalatiya ni ibice bitandatu, ukuboko kw'Imana kubabeho. Imana yacu ntabwo yishimira ko umuntu yagwa cyangwa se akarimbuka, ahubwo ikitumye bibivuze ibigira ngo mwihane, muzahabwa ubugingo buhoraho. Imana ibagirire neza. Abagalatiya ni ibice byabo bitandatu, turahera ku murongo wabo wa karindwi. Aravuga ngo nimuyobe, nimuyobe, nimuyobe. Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Haleluya. Ijambo rinatubwiye ngo nimuyobe inzira. Imana ntinegurizwa izuru. Ibyo umuntu abiba nibyo azasarura, ibyo bakubibyaho nibyo bazasarura, ibyo babiba nibyo basarura. Haleluya. Nuyoba inzira. Imana ntabwo Imana yizigurishije. Imana yazitangiye ubuntu, Imana ikiriza ubuntu, Imana ntagahati ishyiraho. Hoya, nuyoba inzira. Imana ntinegurizwa izuru. Imana itugirire neza. Reka turebe ku murongo wa munani, twumve icyo Imana ivugana natwe. Imana iri kuvuga ngo umurongo wa munani, ubibira mu mubiri we, muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Amena. Aleluya. Imana itugirire neza. Ngo ubibira mu mubiri, muri uwo mubiri wazasaruramo kubora. Haleluya. Yewe wahanuraga ukarisha indamu, yewe waturishaga amindamu, yewe wavugaga ibidakwiriye, umva uko Uwiteka avuganye nawe, umva nawe wabitekerezaga, umva nawe wabiteguraga, umva uko Uwiteka avuganye nawe. Nawe wa muntu uri mu businzi, nawe uri mu busambanyi, nawe uri mu bushura, nawe uri mu byangwa n'amaso Uwiteka, nawe ukiri kuyaburaguza, nawe ukiri kuragura ubeshya beshya, wari umukozi w'Imana. Bibiliya iravuze ngo ubibira mu mubiri, muri uwo mubiri we azasaruramo kubora, ngo ari kubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Haleluya. Imana itugirire neza. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Ubibira mu mubiri we, tekereza mu mubiri wabibyemo iki? Ese ni mu mwuka ubibira? Ni mu bugingo, ni mu mwuka ubibira? Tekereza aho ubiba uyu munsi wimuke. Kristo aragushaka.
Kristo agutegeye amaboko, Kristo aragushaka, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Amina, haleluya. Ukuboko kw'Imana kubabeho, mubyeyi wanjye, murumuna wanjye, musaza wanjye, mukuru wanjye, mwene data uri mu rugendo. Yewe, yewe, uri kubibira hehe? Umwuka nikabaza, Imana y'umwijuru nikikubaza. Uri kubibira hehe? Mu 2022 wabibiye? 2022 wabibiye? 2023 uri kubibira? Mu kwa mbere wabibiye he? Mu kwa kabiri wabibiye he? Mu kwa gatatu wabibiye he? Muri uku kwa kane uri kubibira he? Uyu munsi uri kubibira hehe? Yesu ashimwe cyane. Ha! Umva! Uri kubibira he? Uwiteka ni kari kukubaza. Imana ihabwe icyubahiro. Nundebe nje uri kuvuga. Uyu munsi utinye uri kuvugira muri nje. Haleluya. Arakubaza ngo uri kubibira hehe? Muririmbyi we, muvuge mutumwa, muhanuzi murandozi. Yewe waguye ukabivamo. Ese wowe uhagaze uri kubibira hehe? Uwiteka ni kakubaza. Uri kubibira hehe? Subiza uri kubibira. Haleluya. Uri kubibira hehe? Ni kuwiteka Imana baza. Yee, icyo ni ikibazo kikureba. Ariko umva ukuntu yongeye akavuga ngo ubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasarura mu bugingo buhoraho. Yaba ugurisha impano, arakubaza ngo uri kubibira hehe? Ahantu uri kubibira mu mubiri ukaba uzasarura kubora. Yee, sotelebo farara sitikotevo. Bonye umubarogo mwinshi, bonye amarira menshi. Yavuga ngo iyo mbimenya nkakorera Imana neza, ngiyo mbimenya sinishinga iby'isi. Hala pasikele bosete. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. We waba wumvira ijambo, ndumva umuborogo mwinshi, ndumva ndabona urwobo rwasamye, ndumva umuborogo mwinshi. Abantu bose bamanutsemo amakoti, ab'imishanana, ab'imikenyero baramanutse, abahare bostasi deva. Ndumva umuborogo mwinshi, ngo iyo mbimenya, iyo mbimenya. Imana irambwira ngo iryo si ijambo, nimwihane kuko yaje kubaburira. Mukiri kureba, mukiri kumva, mu rwo rwobo hasamye cyane. Abantu b'ubuteka bari kumanukanamo n'ibyubahiro byabo. Yewe, uri mu biro, uri ku kazi, wibuka Imana we yagukuye, uri kubibira hehe? Yewe, uri kwitotomba ngo uri umushomeri, wibuka umwuka uhumeka ko nta bushobozi wabona bwo kuwishyura. Ngo ni uko umurwayi umwe yari arwaye, ngo bamushyiraho isaha imwe ku mwuka, ngo arebye abona arishyura 150,000. Ibyo nta muntu utarabibonye. Ngo ni uko arangije, nanjye ndabivuga, narabibonye, ndi umugabo wo kubihamya. Ngo ni uko arangije aravuga ngo mbese arebye muganga dogiteri ararira ararira. Aba ntago yababajwe nuko 150,000 abifite, ahubwo yararebye afite 75,000. Aravuga ati imyaka yose mbese nkubye n'umwuka naba narishyuye angahe? Tekereza nawe, wongere usubizwemo ibyiringiro. Mubyeyi wavuyemo by'Imana, mugabo wabivuyemo, ukaba uyu munsi hari aho uri kubibira. Nawe uri muri kubibaho kugira ubibe ubire mu mwuka ukabibira mu mubiri. Vayo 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 vayo. Yesu aragushaka. Aleluya, aleluya. Imana itugirire neza. Nuko hakomeza hatubwira ku murongo wa 9, tugiye kumva uburyo tugomba kubiba. Imana itugirire neza. Ku murongo wa 9 aravuga ngo twe gucogora gukora neza, kuko igihe niki igihe gisarura. Ngo twe gucogorera gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura. Nigiye nikigera tuzasarura, nitutagwa isari. Imana itugirire neza. Haleluya. Twe gucogorera gukora neza. Bavandimwe nshuti zanjye, ngigiye nikigera nitutagwa isari tuzasarura. Ndizera ko utari gushaka kugwa isari noneho. Ndizera neza yuko uhagaze wemye. Ndizera yuko wisuzumye. Ndizera ko wikiranuye n'Imana yawe aho wari uri. Nizera ko waturiye mu mutima. Nizera ko wabwiye Imana aho wariganyijwe, aho wariganije. Nizera aho umwanzi yakuri ganyije hose ko wikiranuye n'Imana, ukaba utangiye urugendo rushya rwo kubibira mu mwuka. Imana yacu nitugirire neza. Haleluya. Ukuboko kw'Imana gukomeze kubabeho, ukuboko kwiza kw'Imana kube muri mwe. Nanjye ndabashimiye kuko ari umwanzuro ndi kumva, ari abantu bafashe umwanzuro mwiza. Imana ibagirire neza. Ngo nuko nitutagwa isari tuzasarura. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane yuko nitutagwa isari tuzasarura. Ndabishimira Imana.
kugukora haleluya numva nkomeje haleluya ubushize hari byashatse kugwisha isari ubushize hari byashatse kugucogoza ariko imana ishimwe ko nibyari byaragucogoje biteye umugongo ko nibyo ubushize ubiteye umugongo ukabugiye kubibira mu mwuka kugira ngo nawe mu basaruru zasarure imana yacu ni habwe cyo le tope vos destando le mosi si kota la basha le vos destance Imana mirambira ngo urebye video ukabufasha umwanzuro Imana iragushyigikiye Imana iragushyigikiye iyi video witeka Imana arambira ngo nuyibona uyihereze nabandi nabo babohoke uyihereze abandi araguha umugisha uyihereze abandi aragukubira uyihereze abandi arakwaguye uyihereze abandi kukara kubohoye witeka arambira ngo doramanukiye pevo destande bonde stideva ratote kole vo destan ramanukiye kubohora arabawa yasiko nevo destansa bari baboshye mani kugirire neza urakoze kukuyumvishije ante vo destanse le bonne faya le musi de faya ngimana na irakure vo desta irakurengeye kandi kwambitsa imbaraga mani kugirire neza haleluya urakoze yesu urakoze murongo wacu muravuga ngo nuko rero tugirire neza bose ngo tugirire bose neza uko tubonye uburyo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abezera Imana itugirire neza haleluya ijambo ryatubwiye ngo tugirire neza bose umurongo wa 10 ahubwo ngo tugirire neza bose ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abezera mwe ariko ngo igihe cyose tubonye uburyo Imana itugirire neza Imana ikwambika imbaraga Imana igukomeze ukubako kw'Imana kukubeho ngo tugirire neza bose yewe mubyeyi ko wabonye akazi wagaburiye bangahe musore wowe ujya wibuka gufasha ababaye ese ujya wibuka gusura abarwayi kwa muganga ese ujya wibuka kureba impfubyi n'abapfakazi ese ujya wibuka kureba abamerewe nabi n'abandi mwabanaga n'abandi mu cyiciro mwabanaga ariko Imana igize gukigusimbutsa intera iguha umwanya mwiza urabibuka ko bashonje subiza amaso inyuma wongera urebe ugirire neza abo mu nzu y'abizera ngo mugirire neza bose uko mubonye uburyo ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera urabibuka haleluya yesa shimwe urabibuka mu nzu y'abizera urabizi neza kwa yesa shimwe harimo abantu bategereje ineza y'Imana Yesu nago tuzamubona avuye mu ijuru agenda n'amaguru ntago tuzabona Imana igenda n'amaguru nzayibona muri wowe uzayibona muri njyewe hari abantu bategereje ihumure haleluya Imana yaguha akazi ngo wibuka abamerewe nabi Imana yaguhaye amazu nawe baracumbikaga ariko uhageze ntiwibuka bari mu icumbi uyu munsi Kristo araguhuguye ngugirire neza bose haleluya ukubonye uburyo uburyo wabonye n'ubupfusha ubusa ese iyo modoka ufite iri mu nyungu cy'Imana iyo mazu ufite nta mucumbitsi wacumbikiramo na kamwe iyo mazu iri mu nyungu cy'Imana Imana itugirire neza ese kankubaze iyo myenda wujuje garderobe iri mu nyungu cy'Imana izo nkweto wujuje agatajeri ziri mu nyungu cy'Imana uyu munsi reba ibyo ufite urebe nimba bitari mu nyungu y'Imana haleluya uyu munsi utangira ubijyane mu nyungu y'Imana kugira ngo nawe wandikishe ere poste de vos destances abantu bajya babasha kubaka ne posi karabaya shika mateka ariko nago bibuka kubaka umurimo w'Imana uyu munsi reba ese izo bitenge byinshi ufite n'amakanzu biri mu nyungu y'Imana warebyemo ugaku wakuyemo hakagira ibijya mu nyungu y'Imana yesa shimwe ukagirira neza neza mwene soko wabonye uburyo warebye haleluya yesa shimwe cyane ubwo bucuruzi wicaye muri kuranguza mama wibuka amarira Imana yagukuye uca incuro yewe wa mugabo nawe unyitambitse imbere dore uwiteka arambwira ngo wibuka aho yagukuye uca incuro urwaye imyate utame ha la pasi kotere vogot utamenya yuko Imana yaguhindure satere bosheze kotere remo si deva utamenya ko ngo Imana antekuta arabawazo devo destanse rebosha ini revo destanse navuga ngo n'iki gituma remo si karabashika reto deveanse mba indura amateka mu kibagirwaho n'abakuye ranto bevo lezeze devo ranto teke rebo si devo wavuga antese pia ukandirira
ukambwira ngo ningugirira neza le postite vayo uzahora imbere yanjye kandi ene postite vo distance uzibuka abashonje none ukaba bari bagi wabona gukuye rame waya sisi kwa trevekere la mezo de vos sande bonesti de wa ene sande ya navuga ngo nduwiteka imana agarukira ugeze ene vo distance ejo devance kucyuhigwa imihigo utahigura nukubera iki rame so de va nakubwira ngo mbese nikoreyemo nakoramo bikeya ne vo distance ndakubaza umusubize we rantoche rate po rentote retoche zi tarabawa ndakubaza ene vo distance yewe nakijije ene vo distance gukodesha ukibagirwaho na ngukuye aya zizi bonetaya yewe nakuye kurya rimwe ku munsi ndetse gatatu mu cyumweru mene forestance eje si kwa trevekire mbese kukibagirwaho na gukuye mwana wanjye kukibagirwa ene vo distance aya zizi bonetaya nakuye ngo nuce bugufi icyubahiro ni cyanjye ene vo distance shefo Trevecchie santo eme urakoze Yesu urakoze mwami haleluya mani shimwe haleluya imani ahabwa icyubahiro yo ndagushimye mukunzi kujyucebura kujyure vo distance remesi de vaya urakoze mana ko hari abari baheranywe n'iby'isi bari bibagiweho wabakuye ukaba wongeye kubibutsa ukaba wongeye kubaganiriza ukaba wongeye kurevaya guhembura imitima yabo bari abatuza ariko ari abakene mu mutima ndetse ari abakubabarirwa uhabwa icyubahiro ko wongeye kubakebura Mana ishimwe urakoze Yesu amen ubwo nuko nyine byari bije nuko tubaho mu buryo bw'umwuka iyo hari ikije cyihuta urakivuga kugira ngo utagisimbuka ukakibagirwa twari turi kuvuga kugirira neza abantu ibyo ufite sehe biri mu nyungu z'Imana izo n'Imana yaguhaye ziri mu nyungu z'Imana ese ujya wibuka ababuze amata wibuka abarwayi ese wibuka rata baza gusaba umuti w'amavuta y'inka ujya ubibuka ye izo nka ziri mu nyungu cy'Imana izo hene ziri mu nyungu cy'Imana akazi ufite kari mu nyungu cy'Imana wibuka aho yagukuye we kugwa Imana ikugirire neza haleluya Imana yacu ni ishimwe wibuka aho yagukuye inshuti yanjye murongo dusorejeho wacu muvuze ngo tugirire neza bose uko tubonye uburyo Imana itugirire neza kebuka mu byo ufite yaba hasi yaba hejuru yaba hepfo yaba haruguru urebe ko ibyo ufite biri mu nyungu z'Imana nusanga bitari mu nyungu z'Imana bantu tujya dushinganisha ibyacu muri soransi tukishinganisha wongera ushyira no muri soransi y'ijuru wishinganishe ibyawe bujye mu nyungu y'Imana Imana ikugirire neza ukubako kw'Imana kukubeho muvandimwe mwene data umurikiye yaba uri Canada yaba uri Australia yaba uri muri Amerika yaba ahantu hose uri ku mugabane w'Uburayi ugabane wa Amerika mugabane wa Afurika Imana ishimwe shuje n'inshuti zanjye ziri hanze ndabashuje amahoro y'Imana bane namwe mbifurije ishya n'ihirwe mu rugendo rwa Kristo ndababwira ngo mukomeze urugendo mwatangiye mwahisemo neza nyagasani muri kumwe haleluya Imana ishimwe cyane tuje kuganira tuganiriye kuri iryo jambo numva buri umwe wese hari icyo yakuyemo abanyarwanda bajya baca umugani ngo habwirwa benshi akumva bene yo ndumva nyir'ibyo yabyumvishije Imana itugirire neza ukuboko kw'Imana kubabeho mbifurije umugisha mbifurije imbaraga muri Kristo ibibazo Pawulo yaravuze ngo nta kizabuza ibisitaza kuza ariko ababizana nibo bazabona ishyano Imana rero itugirire neza ntimwitwaze ibigeragezo ntimwitwaze uburwayi ntimwitwaze ababambuye ntimwitwaze ababarwanyije intambara n'izi zabura kuza ibisitaza n'ibizabura kuza ariko ababizana nibo bazabona ishyano Imana ibagirire neza ndazi neza yuko nitudasimva tuzasarura ndabizi neza twebwe tubibire mu mwuka gusa tuzasarura mu bugingo buhoraho Imana ibagirire neza ngiye gusenga iki kiganiro kibaye kigufashije kibaye kikunejeje kibaye hari
umwanzuro ufite kibaye hari umwanzuro ufashe kibaye hari imbaraga kikongere kibaye hari aho kigukuye kikakugeza kibaye kibaye hari imbaraga nshya muri wowe wumva hari imbaraga nshya ufashe hanyuma ukabushaka ko dusenga nima ukabushaka imbaraga zindi wumva ubishaka cyangwa se twa ndakuha nimero njyewe mba mu karere ka Kayonza rwose nuranye noneho na karere Imana itugirire neza hahandi muririmbyi waravuze ngo handi mwari munzi narahemutse Imana ibagirire neza nabaganyamirama ubu naje Kayonza mu mugambi w'Imana si uwanjye ku mugambi wanjye sinari kuva Nyamirama ariko naje ku mugambi w'Imana Imana itugirire neza ntuye hafi ya karere neza tugabanywa n'umuhandi nzimwe nzebyiri ukagera aho ndi aho ncumbitse Imana itugirire neza rero Imana ibagirire neza 0782 0782 26 79 52 Imana ibagirire neza nuko nizongizo hari naze nizongizo izo nizo nkoresha mu buryo bw'ijambo ry'Imana izo nkoresha kuri WhatsApp nizo nkoresha mu bintu by'ijambo ry'Imana izo nimero nizo nkoresha Imana ibagirire neza ariko ndi kuvuga izo nimero numvishije umuntu urwaye kanseri Imana imbwiye ngo irakijije numvishije umuntu wari uboshywe indi Imana ibohoye numvishije umuntu maranye nda igiye kirekire roteshe pote votese Remene vo distance. Imana irambwiye ngo irakuzinguye mama. Imana irambwiye ngo irakuzinguye. Imana irambwiye ngo irakuzinguye bikoreye kwibahisha. Le pauvre le sicote. Le manges ont vogo di distance. Imana iratabaye. Ndakubwira wowe ufite enpaya ikibazo cy'uburwayi. Ore vo distance wumva umuriro mu mutwe ndetse umuriro ukagutwika mu gitwariro. Imana irambwiye ngo iragutabaye. Imana irambwiye ngo irakudevaya sote and vo. Imana igukuye izomba gambisa desugarije ubuzima peso te vo destance le posikata imani kuye izo mbaraga mbizi arize on te vo zari ziri ku descendre beva zari ziri kugutwika kuko warugeze en for destance hakomeye imani irambiye ngo nukurira kurengeye kuko reviance ndabona intersecuta imani gukuyeho kugeraho izo mbaraga zari zitumye buru bwenge ukajya wikubita hasi imana yo mwishurira gukijishira gutabaye le mosika mabasite for god Imana mirambwira ene faya ku bantu barwaye ene vo destance amaso yabyimbye kugeza aho baburiye umuti ndeze monefa abaganga ene taya mi barakubwira ngo burwayi bwawe tuzakohereza hanze ene porevaya Imana irambwiye ngo itanza amikoro izagendana nawe kandi bikoreye kwibahisha lefie ene bone stance lemo shideva ndabwira abarwayi munda ene sika mwizera Imana ukire bivideo ufateho na akaboko kawe Imana iri kumbwira ngo nevaya hari imbaraga ije kukubohora hari imbaraga ikubohoye rata pasika fire muriro w'ima sote koleboshe nebo sika murekure daimone murekure daimone mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti paga gucana w'umuriro w'Imana muriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo ndagutwika soka muri yinda ndagutwika soka muri yinda mu izina rya Yesu we wafashe urubavu soka mu izina rya Yesu we wafashe mu rura runini soka mu izina rya Yesu ndagutera bomba yitwa isengesho ndakurashisha isengesho mu izina rya Yesu Kristo ndavuga ngo murekure daimone ndavuga ngo muveho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Amen. Imana irakubohoye, nabonaga ikiganza cy'Imana kigukoraho, nabonaga ikiganza cy'Imana kigukiza, nabonaga ikiganza cy'Imana kiba kuri wowe, nawe wari urwaye igifu, nabonaga imbaraga z'Imana zimanuka, mbona uburwayi bwinshi, nabonye mu rw'amara, nabonye bw'urura runini, nabonye uburwayi bujyanye no mu bihaha, mbona uburwayi bujyanye n'impyiko. Imana irambwira ngo muri icyo gice uhere mu gituza ndahakijije, wewe wari urwaye uko, wowe umeze uko, wowe umeze uko, uko nguko, hari ikiganza cy'Imana kiri ku gukiza hari imbaraga z'Imana ziri kugukiza none aha ngaha ni wakira ubuzima Imana ikugirire neza na le possède vota ya zenemone vo destance ndabwira abantu bari ku bitaro bafite nababo bari ku bitaro Imana mbonye Imana ihagurutse indembe nyinshi mbonye hari umwuka w'Imana mbonye hari marayika w'Imana amanukiye ene vo destance amanukiye gukiza abarwa mbona ane vo destance mbona ahagurukije abarwa irambwiye ngo dosiye yari ndetse nabo witeka yihinduye neza numva umuririmbyi akaririmba agahanika marayika w'Imana dosiye yawe yari yawe
afite nabi Yesu ibonye ahinduye neza Dosiye yawe yari yanditse nabi Yesu ibonye ahinduye neza Yewe nawe ubazwe gatatu uri kwa muganga Imana iragukijije Imana yo mwijuri bagirire neza hari ukuboko kw'Imana Imana imanukiye kubakiza nimuhumure nabonaga ikiganza cy'Imana kibakiza nabonaga ukuboko kw'Imana kubakoraho abandi mbona bahaguruka abandi mbona bahaguruka bikorera ibyabo bagenda Imana ikugirire neza wowe byizeye wowe bizeye Yesu kagukijije bizeye Imana kagukijije Imana itugirire neza ah Yesu ashimwe cyane ah nabo onye ukubako kw'Imana guhagaze kubana batoya kubakoraho mu mutwe numva ngabana batoya bahekwa Imana irabarinze ndavugirwa ngo Imana irabarinze nawe ufite inda ukabutwite ukumve n'umunda hakurya uwiteka Imana arambwiye ngasenya umwuka wo gukura asenya umwuka wo gukuramo inda tapase kote reto shese kote Imana irambwira ngo irabikoze irakurengeye menevo destance Imana iragutabaye jezi kotaya bifogo dire mosika Hakira uruhinja mu izina rya Yesu akira uruhinja Imana irambwira ngo akira uruhinja ruzima akira konsa akira gukikira nevo destance amen Mene foresta ya God, shala pasikoti, ine poserevo God, sando vedestanse. Indwara uyu mwana ndeba urwara indwara yo guhera ageze ku ishuri uyu mwana ndeba urwara n'indwara yo guhuma ageze ku ishuri kizame ntagikore Imana mirambwira ngo wa mwana wiragukijije mama igukirije umwana papa Imana igukirije umwana remosi de vodestance reko treve kire santo Imana ibikoreye kwibahisha umva ko witeka avuganye na witeka arambwiye ngakubohore urubyaro kuko urubyaro n'umugisha remostika laba shine fire kate kaci na Yesu fata ku mutwe wawe wowe urwaye ndwara wowe uyirwaza mene forestika rabasa mwumva umuriro w'Imana daimon nta butwara ufite ku bana b'Imana pa sote nemo muriro w'Imana fire kate kaci na Yesu mu izina rya Yesu Kristo y'i Nazareti muriro w'Imana muriro w'Imana mana urakoze remos sat Mana we urakoze kubabohoye izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro shimwa ko en forestance are pova ya sika umwana agiye kwiga kandi urakoze kubahambuye uri kumbwira ngo sumwe si babiri shimwa ko utabaye aba bantu barwaraga iyi ndwara izina ryawe nirihabwa icyubahiro umunsi n'umwijuru amena Imana y'amahoro rero ibane namwe Imana irakoze kubw'ibyo ndashimira Imana Imana ibaho umugisha Ah, twongeye ndikumva Imana imbwira abantu bari bafite inyubako zaheze hasi mbonye crossing ya marayika inshuro zirindwi azenguruka azenguruka fondasiyo azenguruka hagenda ha nabonye inshuro eshatu harahari fondasiyo gusa hari inzu yazamuwe ntiyarangiza hari ibikuta bigeze hagati n'ibyarangizwa Imana mirambwira ngo nimbabwire ngo n'Uwiteka Imana ibubakiye kandi itanze uburyo izinguye ibyo bibanza ukuboko kw'Imana kwiza komeze kubabeho Ah ndabwira abantu nagiye kubana mbona ikintu kijyanye no kubura akazi Imana yambwiye ngo iragatanze en posi kajezi onta reme forene sete kota anavaya sika andego reme sigade fa Imana mirambwira ngo nimbwire abantu bari barwaye indwara z'umutima yuko Imana zibakijije Imana mirambwira ngo dore en fare sandimone manukiye gutabara ubwoko bwayo ne fare le pose endevo Imana mirambwira ngo ene sando te devaya we wari urwaye igihe kirekire uba ku binini bya koronike wari ubirambiwe Imana mirambwira ngo iragukomeje kandi guhaye imbaraga ene fare igwaye kwihangana iguhaye imbaraga z'umutima Imana ikugirire neza anse te confere bro zote ne profaya Imana ibagirire neza ene fare ndabwira ayasite kotefo ndabwira bashumba bashumba mushumbyi na mazakirisitu ye refo destance witeka marambwira ngo bwira abo bashumba
bari kurya inama zanjye ndetse n'izicumbagira nibazicumbagize Uwiteka arambwira ngo niki cyabibateye repos fire zonente kota irambwira ngo muribuka neza ko hari ba Dawidi muribuka ko hari ba Dawidi ene pa fire zete kote ndarabwiza ukuri ene fire uku ni kubiteka mbwiye arambwira ngo muribuka neza ko hari ba Dawidi nezo te koleva ya sisi kota Remosi karabafai, garuchira ujeze changwa Dawida gusimbure. Remose devo destanse kude ayasika. Yemwe bashumba ene fole seka lenebo ebalevera babisho pufala ya. Zone mone stansa wagarari indembo vada kutara basika. Mbese ene faya. Nete kutara ima asikota Uiteka arambwira ngo mbese hari umusirikare mwabonye yongererwa ipeta atagiye ku ikosi ese hari umusirikare mwabonye ushobora kwambara umwenda w'igihugu runaka atabashije kujya ku ikosi Nukubera iki mudasubiraho mwavuganiye n'Imana kuki mudaca bugufi Imana mirambwira yemwe ndabavuga rwose ntago ndi bubitinye ye sisi kota rabashi deva Ntabwo ndi bubitinye Uwiteka we habwe icyubahiro Mana mirambwira ngo yemwe yashyize ku mwanya ikabaho kuyobora ikabaha enefaya guhagararira umukumbi ikabaha mwarangiza mukibagirwaho yabakuye ntimushobora perevo destanse inevo destanse gusubiraho mwavuganiraga nayo itarabazamura yehe yewe mana y'isi n'Isirayeli mana y'Isaka Ibrahimu na Yakobo mana y'isi Ayi we baba bariye mana ale topese kote vodesa nemos mana mirambwira ngo hoya barakabije mana mirambwira ngo hoya barakabije mwabonye umwanya wo gukanda intama mwabonye umwanya wo kuvuna intama mwabonye umwanya wo gukonyagura Uwiteka arambwiye ngo hoya agiye kwimika Dawidi jambo rya ndikumva ijambo ririmo rirembwira ngo mutanga abungeri babahwaniye n'umutima nuko rero nutisubiraho jyewe ndavuga ndigendera ndi intumwa ya Kristo ntago umugaragara utasebuja n'icyambaho nta kibazo kuko Kristo yababyemeye Imana itugirire neza Yesu ashimwe cyane Imana itugirire neza hari nabahawe umwanya arafite mu nzego runaka nabashije kuvuga ntago ari ngombwa ngo nzivuge wiyumve nawe birakureba Imana igize gutya ifunguye ifuku yiriba idudubije mu isoko uranyweye antese nuko subira mu byimbo byawe wikandamiza ca bugufu Uwiteka Imana ashyirwe hejuru icyubahiro ni cy'Uwiteka ibindi byose ni iby'ubusa bizarangirana n'iyi si ariko twite ku muntu w'imbere ntagajya apfa umuntu w'imbere ntagajya shonga umuntu w'imbere ntagananirwa kibiri njya mbwira abantu ngo mfite umubiri munini nawe ndabikubwiye ubyumve mfite ibiro byinshi ariko iki kibiri kizapfa kibagirana ariko umuntu w'imbere witwa bugingo ubugingo azabona umwami Imana haranira ku bugingo bwawe bwanditswe mu gitabo cy'ubugingo haranira yuko amazina yawe ari mu gitabo cy'ubugingo haranira ubugingo umwami Imana nakureba kwishimira avuga ati mwana wanjye uruhu mu maro ndagukunda haleluya Imana itugireza kubako kw'Imana kukubeho Imana ikugirire neza rero ndakwinginze kugira ngo ubimenye kandi bikubere iby'agaciro mwami Imana kugirire neza amen nimwe cyane rero birakwiye ko tuba mu mwanya wo gusenga tukaba mu mwanya wo kwisuzuma tukareba Imana yadukuye tukareba hitugejeje ese bitumariye iki bidufashije iki tukaba no kwisuzuma Imana ishimwe Nasomye ijambo rirambwiye ngo abo nkunda ndabacyaha Imana itugirire neza ko idukunda kandi bitwitayeho Imana ibagirire neza Haleluya nawe uri kwibaza ngo ubusa uyu nguyu umbaje ate nuko nyine nakundi nabigenza nase nareka kubivuga ngomba kubivuga n'ukuri wihangana ubyakira ahubwo kandi bikunyure bigire inyigisho biguha amen Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza y'Imana nayibonye mande n'imande Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro Ineza y'Imana nayibonye
nayibonye mande ne mande ukorera imana n'umushinga ufite ishingiro ukorera imana n'umushinga ufite ishingiro ineza y'imana nayibonye mande ne mande we ukorera imana n'umushinga ufite ishingiro ukorera imana n'umushinga ufite ishingiro ineza y'imana nayibonye mande ne mande haleluya Imana yacu ni ishimwe gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro. Iyo umushinga ufite ishingiro twebwe turi sponsored turashinganye. Unyira umushinga ni aduhomba ni yakemera ko tumuva imbere. Rero ni mukomere niyo mpamvu adukurikirana kugira ngo tuze tugaruke akaduhugura akatuganiriza. Imana yacu ni ishimwe twakoreye abandi ntacyo bimaze nta nicyo bigezaho. Abenshi bajya batandukana bambuwe abagize amahirwe bagatandukana neza. Ariko uyu mubyeyi wacu Yesu uyu mubyeyi wacu Imana mukoresha wacu n'umushinga ufite ishingiro nujye be expired katubana abantu barangura ibintu runaka ejo ngo byabaye expired wareba nabi bakakiguhangika nuko nyine ukagitano utabibonye ariko gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro ndabibabwira reka nshaka akantu gatoya Impamvu uvuga ngo gukorera Imana n'umushinga ufite ishingiro uyu mushinga iyo witwayemo neza ubona igihembo cyiza cy'Imana Impamvu bifite ishingiro ndabivuga ndi umugabo wo kubihamya kuko Yesu yaravuze ngo nimumamiriza imbere y'Imana mukamamiriza imbere y'Imana nanjye nzabamiriza imbere y'abamarayika b'Imana nanjye rero ndi umugabo wo guhamya ibya Kristo sininye bizaza cyangwa ibyabo rero impamvu mbivuga ni umushinga ufite ishingiro narikoreraga mfite akazi keza kanunze kanungiye n'umuryango Imana tibire kunkorere ndavuganire kare kwamana we none wose waburi Imana waburi shitani hari igihe nawe wenda ibi bintu bije sinyankunda gutanga ubuhamya ku kintu ikintu yakije kiba gifite nyiracyo nawe ubyumve hari igihe uri kuvuga ngo se Imana irambwira ngo nyikorere nzarya ikinza nkwe ikinzamba ari ikinzaba iki abana basiga gute nta mpamvu nimwe imbere y'Imana ibaho iyo uvuze ngo iraguhamagaye iraguhamagara Imana yacu nishimwe Nari nzi ko bitashoboka nkibwira mu mutima nari umucuruzi nacuruza nkarangura nkunguka nkabona nta kibazo ariko Imana insigana n'Imana imyaka itanu igeze aho irambwira ngo nguce amaguru nkushyiremo kagare unkorere ubwo n'incamake hari igihe nzabivuga birambuye hari igihe waba ufite impamvu iri kukubwira ngo nkorera ukazana impamvu zidafite 12 ijambo ryarambwiye ngo niyetunga inyoni zo mu kirere ikazigaburira ngo mbese ngo zirahinga mbese zirahuneka rero nawe nago humura nago waburana n'umugambi w'Imana nubwo nimba ncuruza nkunguka nk'abara miliyoni zanjye nk'abari iki njyewe ndajya mu byo kujya gukorera Imana ko n'ubundi kuwa kane nyikorera najya njya gucuruza ku cyumweru nava mu materaniro nkayikorera aho intumye nkagenda ubu ngubu wa Mana we rwose ndava mu kazi abana bazarye ke kari njyewe se nk'abanyina kari njyewe support zose ziba zireba nta wundi muntu ngira supportinga wa Mana we nzareka aka kazi bizagenda gute nzana impamvu ndangura momba nsiera ahandi abantu bose babibonye ko nko mpomba bagacuruza wepfo waruguru wa hino wa ibyo wa hepfo kugeraho nemeye ndavuga ngo noneho ndamanitse ndatsinzwe ndemeye Imana rero kwikora n'umushinga ufite ishingiro urumva yuko iby'Imana nibijya bihomba nibibega expired juti yanjye ushaka kuba uri kurwana n'Imana ibyo urimo atari umuhamagaro wawe banza ubaze nimba uri mu muhamagaro w'Imana aho uri baza nimba ari muhamagaro w'Imana nimba ari mwivugabutumwa banza ubaze nimba utaranyere ukidumburamo nimba ari ubuhanuzi utaranyere ukidumburamo atari Imana yaguhamagaye banza ubaze aho uri mu muhamagaro w'Imana aho uri n'Imana yaguhamagaye cyangwa wakurikiye abandi Uri muhamagara w'Imana reba aho uri kari umuhamagaro wawe narwanya n'Imana imyaka yose igeze kuri 5 mu wa gatandatu nkutangiye ndatsinzwe Imana ndamanitse amaboko ndemeye nagenda mbona ukuboko kw'Imana nibazaga byinshi nk'umubyeyi ufite abana nkodesha nanzu naki nkibaza byinshi cyane nkibaza uko baziga nkibaza uko bazambara uko bazarya uko bazanywa ariko Imana tujya tuyibona itubera support muri byose ndi umugabo wo kubihamya aho rukomeye
iratabara aho rukomeye iraturengera sinzi rero nimba uri umuhamagara w'Imana nimba atari wo garukira ugeze uje mu muhamagaro wawe haleluya Yesu ashimwe shaka uri pasitori na muhamagaro ushobora kuba uri mu birabo naka atari umuhamagaro ushobora kuba uri guhinga atari umuhamagaro ushobora kuba uri kubwiriza atari umuhamagaro akaba ari nayo mpamvu byica nabo ukabitwara uko ushatse aho uri mu muhamagaro yewe muvandi aho uri mu muhamagaro mukuru wanjye aho uri mu muhamagaro musaza wanjye aho uri mu muhamagaro mwene data umuntu uri mu muhamagaro yageragejwe arihangana yavuzwe arihangana yatotejwe arihangana yakubiswe arihangana iyo yanzwe arihangana ntabwo urugamba rw'umwuka rurwanishwa n'umubiri iyo muri mu muhamagaro urihangana ukagera ikirenge mu cya Kristo Yohana weye hari igihe bakuvuga ngo mbivuyemo n'ubundi ni wari ubirimo si umuhamagaro wawe nimba wari ubirimo ngwino ngwino Yesu agutegeye amaboko ngwino garuka Yesu ashimwe cyane Imana itugirire neza umuhamagaro uravuna umuhamagaro uragora wibuke Yesu umwana w'Imana yamanutse mu ijuru amara amajoro 40 n'iminsi 40 ariko Satani ntiyatinye kumwejya amabwira ngo nimba uri umwana w'Imana hindurira ibuye umugati Yesu aramusubiza ngo umuntu agatungwa n'imigati gusa atungwa n'amagambo yo mu kanwa atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana niyo mpamvu hari igihe nyine uzanyerera ugahora nyine n'uwundi reba nyine utari mu muhamagaro yangane ujye mu muhamagaro wawe Imana ikugirire neza aramugerageza ariko Yesu yaduhaye urugero bamukubita inkoni nyinshi wibuke turi mu izuka rya Yesu iki cyumweru nicyo twinjiyemo twibuke izuka rya Yesu tugiye kureba ijambo ry'Imana ryanditse muri Matayo 28 n'igice cya nyuma tuze kureba iryo jambo icyo rivugana natwe kumve umuhamagaro uravuna umuhamagaro uragora umuhamagaro ujyana mu bukene umuhamagaro ujyana mu rupfu umuhamagaro ujyana mu kwangwa ariko iyo bihagazemo neza ugatsinda uhagarara wemye n'abakubonye bose bakavuga ati uyu muntu koko ari mu muhamagaro w'Imana umuhamagaro uravuna aho ari ukuntu ushobora gufata umwanzuro ngo nanjye ngo ndakijijwe rwose numva ugiye gukizwa njyewe mbibwiza abantu ukuri nimba uje gukizwa banza uhare byose wakundaga ubu ngubu rwose ntabwo mvuze byinshi hari igihe nzabivuga nawe umustari nambara amaherena shangazi yanoboye habiri nanjye nitobora ahandi ha kabiri nambara amaherena atatu nkambara ipantaro ijyanye n'inzara nkambara atopi ijyanye n'inzara ipa ikishakoshi bijyanye ndatoboye amatwi ariko Yesu nakangwa n'ibitoboye ndashimira Imana yahamamagaye kuko nashiragaho jiribabu nkumva njye nambaye neza cyane nkavuga sharia nambaye neza cyane ngiye gutobara kuzura mwajya ninya ngira ubwoba ariko Imana yagira ngo uyu munsi nazabwira abantu b'Imana mfite umwenge kuzuru abaho ufite wa mwihangane bizasibangana nimukomere ihangane Yesu ashimwe cyane ndavuga Imana rero igiti cy'inganzamarumbo ndavuga Imana umukozi w'umuhanga yitabaye itabarukana insinzi Imana yarandonse mu bise by'amaraso muhamagara uravura urahugora nakundaga ipantaro nkavuga nawe kugira ndeke ipantaro rwose napfa rwose zaramberaga cyane cyane nanjye ndabizi nkavuga nkasuka nkagira gute ariko ubudo naremeye nemera kuba umukristo ujyanye n'uko Kristo abishaka yarambwiye ngo siga ibyo wakundaga nkurikire ndavuga nti hoya ntibishoboka sinshaka kureka ipantaro aho kugira nyereke napfa bitewe naho ndererwa bitewe na groupe ndimo naho uri muri groupe mbiva mu ngwino Yesu aragushaka haleluya haleluya Imana itugirire neza Imana iturengere kandi yarakoze yaranzanye kugira ngo nkubwire uyu munsi nari umusirimu nsiga inzara ariko ngeze kwa Yesu nsanga ariho hari ubusirimu burenze ibyo nibwiraga Imana itugirire neza umuhamagaro uravuna umuhamagaro ukurekesha ibyo wakundaga umuhamagaro ukurekesha abo wakundaga umuhamagaro ukurekesha ibyo wakundaga rwose wongere ubyumve umuhamagaro uravuna kugira ngo umuhamagaro wawe ukuzemo ubane n'umuhamagaro neza uko Yesu akubemo umubema nk'uko abishaka hari ibyo akurekesha kugira ngo arebe koko kuri mu muhamagaro Imana itugirire neza nawe
birekesha ukanga akabikubwira ukanga gira wumve ntacyo bimaze imana ishimwe cyane ndabyibuka igihe kimwe imana yanumye abahanuzi n'umwe ruzosagayushye inumaho irambwira ngo nimve mu byo nibwira ndeke gusuka nari nashize amadereda cyaduka ndagenda ndayakaragisha rwose nayasukisha n'umukobwa mwiza cyane ndagenda mbishyiraho mashishe kubishyiraho ngiye kubihamba narwaye umutwe uteye ubwoba narwara umutwe nkasukamo amazi nkashyiramo isumbi kuma nangije ndavuga ni mu bihambure barabihambura imisatsi y'imbere iracika ibiri ndavuga ni imisatsi y'imbere mu gahanga nimba icitse nta kindi nakora reka numvira ijwi ryimbwira kandi ijwi ry'inani navuganye naryo kuva nyiri umwana afite imyaka icumi ni gute nakumvira ndemera nemera Yesu nk'umwami n'umukiza ndongera ndemera bundi bushya umuhamagaro wanjye murimo kandi numva nkataje numva nacyankura ku mwami numva nkomeje ndi umukristo ukomeje mu rugendo rwanjye nabatijwe muri iryo torero ryangirikane nababwiye muri cya gice ariko ubu Imana yanumye muri New Life naho ndwana nayo ndavuga ni wowe yasiminde uri torero mu izina rya Yesu ntabwo uri Imana siminde uri torero mwumve yawe nyirabo muhamagaro we yewe muhamagaro we wowe uri kunyumva wumva umuhamagaro ukuntu uvuna umvana mu itorero nkunda nshaka nkeneye nishimiye na buri jambo hari ukuntu umuntu aba mu itorero akanakandamizwa sinigeze nkandamizwa n'umunsi n'umwe ni itorero ryemera ko kurera umwana rikamukuza akiga kubwiriza akabwiriza agahanura nimba Imana imukoreyemo koko ni itorero ryiza ryemera ko abana bakura aya mashereka n'ayangirikane aya magambo mvuga n'ayangirikane ni amagambo mvuga niho nakuye uburere bwa gikristo niho nakuye imbaraga motivation zose mfite n'Imana iri ya motiva ahantu Imana itugirire neza irambwira ngo ajya mu itorero rya New Life Nyamirama maze ndangije ndavuga ni hoya ntago byakunda ndi nkorera hariya umurimo ntago byakunda Imana irambwira ngo none se uritegeka cyangwa ndagutegeka ndavuga ni Imana aho ndatsinzwe nta jambo mfite ryo kuvuga ndarwara guhera mu kwezi kwa cumi na guhera mu kwezi kwa kabiri 2022 ndarwara kurangira ndarwara ndaremba kuko handi nabasha kugenda ko ngiye kujya ngo nzapfe kurwara ndembe ni n'umuntu bashyiramo amaserumu cyangwa bakaba bamuteramo amaraso sinyamfa kurwara ngo mere hasi ndagerageza nkatwaranya nkagenda umuntu yamuruza ati ndarwaje nkakora umurimo na yantuma nkagenda yinumye ejo bundi naricaye mbaza Imana ngo mbese mu gisirikare ngembarizwa hehe Imana irambwira ngo uri special force abazi igisirikare namwe mubyibazeho Imana ishimwe cyane narasitse ndatembagara mu buriri ndavuga nti ngaho da none Imana yambwiye ngo ndi special force ndumirwa ndavuga nti ngaho imitwe y'igisirikare kari myinshi ntara abamarine hari ubwana mu kirere hari abarwanira ku itaka hari abarwanira he na he none hose ma hari military police hari aba police ngaho none rwose ngiyewe ngiye muri special force gute ndavuga ni kabisa bibintu nukuri Imana rero imbwiye gutyo ndavuga nti nukuri nange uzanyereka icyiciro ndimo nimba unyishimira nkaba nkugiriraho umugisha ukaba waramenye izina Imana imbwira gutyo ndavuga nti nukuri koko nsanze ari uko bimeze niyo naba ngwashe umwana wanjye njyewe ndasenga nkamuha ibinini cyangwa se namujyana kwa muganga cyangwa bitewe n'uburyo bimeze namworosa nkagenda nkarema kwizera nkabona ni Yesu ngiye mu byawe Mana nawe usigare mu bana bawe nkagenda haleluya nkagenda kandi navayo nkasanga bakize niringiye Imana numva nizeye nicyo gitumye ndiho nicyo gitumye ngana gutya nicyo tatumye nkura ni byinshi umuntu yavuga mu bijyanye no kwizera n'umuhamagaro umuhamagaro uravuna ndarwara kwa gatatu kose ndarwara ndaremba ku buryo nabashaga no kugenda mba mu nzu sinarya ndabyibuka namaze iminsi 15 narya iminsi 15 hasa ndayimara ukwezi kwa kane kugeze mpasika yenda kuba Imana irambwira ngo yangwaje inyohereza mu itorero rya New Life irambwira ngo ntabwo ushobora kwemera kujya muri ratorero ndagira ngo ukorereyo ni njye w'Uwiteka Imana mwijuru uguhamagaye ni njye w'ugutumye genda unkorere umurimo wose si mu murimo wanjye inzitwazo zivana imbere yanjye byo kuvuga ngo hariya hari yagenda unkorere nzakugirira neza ndavuga ni Imana ndatsinzwe ndemeye iravuga ati urabyemeye se hari ku cyumweru aturabyemeye ndavuga nti ndabyemeye nta kibazo nuko birangiye
nagiye kumva numva Imana irambiye ngo yewe ngo hari umuntu ngo ngaho byukukarabe ngo kandi biteguye ngo wahe imbaraga navuga nurakoze ngo ariko ngo nago ndi nguri bugende n'amaguru ngo ngiye kuzana umuntu arwaye umutwe ukomeye hanyuma nindangiza kigera mu marembo ndahita mukiza kugira ngo akujyane nagiye kubona mu minota nka yo guhumbya mu motara araza aza yahoreye ngaje ngo musengere aparika aho ngaho amaze kuhaparika arambwira ati narije ngo usengere none ngeze hano umutwe uyitukira Imana y'isi n'ijuru ati ngaho rero ati ngaho utese umeze ute ko mbona wajya ngo wararembye warashije niye nemaze igihe ndwaye ariko ndashimira Imana yigejeje ikora kuko yankijije n'ubu ngubu kabumbonye mbasha kugenda Imana yarakoze nuko arangije arambwira ati se ntabwo ujya gusenga mujyane ndahumbwira ati ubwo njyana nta kibazo ndagenda ngira vuba vuba aranjyana nagezeyo ndakubwiza ukuri inshuti yanjye mwene data umuhamagara urafuna umuhamagara uravuna nukine mu muhamagaro nukine mu by'Imana ikubwira nukine kuki kuvugaho nukine wumvira ijwi ry'Imana nugendane n'Imana uzabaho neza uzakira uzumva ijwi ry'Imana yaba wicaye waba ugenda yaba ugaramye waba uhagaze uzumva ijwi ry'Imana naragiye ngerayo nabaye akakigerayo narasenze majije gusenga natashye ndi muzima ndijyana mfata umuhanda muremure ndivana Nyamirama mu kiyanja ndagenda ngera kuri kuruwaruje ndijyana unyumvire rero ko umuhamagara uvuna kuvuma munsi sinongeye kurwara najya njya gukata ngiye mu itorero ryanjye ati genda uje hariya ndi Uwiteka Imana yavuganye nawe genda ugende hariya unkorere ndi mu murimo w'Imana ndaho ndashimira Imana yamamagaye kamamagaye mu itorero ryiza naryo rinkunze nanjye nkunze Imana yarakoze kuko nta kibazo mbona Imana igenda ishyigikira ibana natwe kandi byivuganye natwe mu buhanuzi byivuganye natwe mu burondozi igenda ibisohoza koko hari ukuntu pe Imana ubona nayo igutumye kabisa ikabigutumye neza Imana yarakoze ko naho ihamfatiye ndakunzwe ni itorero ry'urukundo ni itorero ry'abantu b'amahoro ni itorero ry'abantu bakunda abandi Imana yarakoze yaramamagaye ndayitaba Yesu ashimwe hari ukuntu njya numva kuri radio cyangwa se n'ahandi hantu ngo Imana ngo arabitabye Imana nowe Imana witaba Imana ukiri muzima ureba ugenda uhumeka ukayikorera ntago mu myizerere mfite no mu myizerere nemera no mu buryo Imana yampamagaye no mu buryo numva bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri Imana umuntu ayitaba areba ntago ayitaba yarapfuye uyitaba ureba ikagukoresha ndirimbira manu hanura bumudije uvuga butumwa jya gukora mu biro kora mu karere kora mu murenge jya mu gisirikare ukajya kwikwasa ukajya jya mu gipolisi kagutuma Imana iguha umuntu yitaba Imana ari kureba agakora iki mu bwige ibirenze byose aduhana umugisha murumva ko umuhamagaro nta kintu ufite na kimwe wavuga ku muhamagaro umuhamagaro uragora ariko uragenda iyo gutumye ukagenda n'amaguru uragenda nimba ari saa munani z'ijoro urahaguruka ukagenda kandi ukagera y'amahoro ikubwiye ngo genda n'amaguru guru ndagutegera ugaruka ibyo ugarutsira gutegera ndu mugabo wo kubihamya ndababwiza ukuri Imana itugirire neza umuhamagaro ni byinshi twawuvugaho iyo uri mu muhamagaro urasonza iyo uri mu muhamagaro Imana igira ngo igutereninge neza igushyire ku ikosi ya umuhamagaro utangira ukabona na myenda ariko iyo witwaye neza irakwambika iyo witwaye neza urarya hari umuhamagaro ndababwiza ukuri hari igihe kiba gikomereye abanyamuhamagaro reka wenda mbivuge ne navuze ko ari ibanga hari igihe cyo kuzabivuga ariko reka nyuke mbivuge iyo uri mu muhamagaro nugire ngo Imana wakisiga butukagenda kandi ukavugira Imana ndetse nabibwiye ko ihaye imodoka ziraboneka zikaza abibwiye ko yishyuri aba pasikote nawe ufite ideni muri banki bari bagiye kugutereza icyamunara byamanitsweho Imana mirambwira ngo irakwishyuriye ku munota wa nyuma haburaho gatoya reto sateko tavata sata je suis au terrible singe de vos destins god ye uri mu cyamunara we ndetse hamanitsweho amatangazo utegereje isaha umva uko Uwiteka Imana kuntumyeho aya masaha arambwiye ngo dore amanuye ibyapa ku nzu yawe amanuye ibyapa ku nzu yawe arakwishyuriye ku munota wa nyuma haleluya Imana ishimwe nubona ari Imana yabikoze uzahagarara hera hayo ubwo
n'abantu buryo yagutabaye Imana yamwijurira kwishyuriye ndabona abantu bafite amazu muri Kacyiru abantu ndetse n'ahandi ngo mu mpande zose ariko cyane cyane yerekwa ndibonye Kacyiru amazu yabuze abakiriya amazu meza amaze igihe Imana mirambwira ngo yewe dore Imana itanze abakiriya b'umugisha abakiriya bagukodesha asaba kugura ni ku Uwiteka mbwiye amen Imana rero ibagirire neza nari ndi kuvuga ku bintu bijyanye n'umuhamagaro ndavuga nareka aka kantu ko reka nkiwerere oyareka nkavugire mu muhamagarura naburara ariko wari ubizi iyo ni mu muhamagarura nabwirirwa ukaba umusirikare we iyo umusirikare ari ku ikosi ntaririra ngo ko ntariye ahubwo areba ikimurangaje imbere abafana b'amagare bajya bafana bakavuga ngo ye nguwa mbere wenda hano kayoza kwe dufite harero ya Joseph none nawe ugiye hari yarigende iyo yageraga hamwe nyonga igare niyitaga ku rusaku rw'abavuga ngo harero ya Joseph harero Joseph oya mwe yacungaga ikimurangaje imbere agakomeza akanyonga ari mu cyerekezo ari ku ntego yo gutwara igikombe rero iyo uri mu cyerekezo cya Kristo nuke bakeba ahubwo wowe ugomba ureba imbere Yesu ashimwe abakinnyi b'umupira rafana Arsenal Manchester nk'ibyo ari hanze ndetse ni yari mu kibuga aperi najyaga nyifana cyane nkajya no ku kibuga nkakubita vuvuze ari mirumbeti byarakomeye ariko ubu nasanze nagufana amakipe abiri nashize asinjya mu ya Yesu ni ukuvuga ngo rero ntabwo uri mukinnyi icyo gihe ba Jimmy Gatete Kacyezi Olivier ntabwo yumvaga urusaku ngo nadi ari kumfana ngo byakomeye oya we yakomezaga imbere agira ngo asinde igitego reka twere kureba hirya no hino kuko Imana ijya byemera ukaburara akabyemera ukagenda n'amaguru ariko igihe kigeze byose birashoboka ibintu byose birumva Yesu yakomanze biriza haleluya Yesu ajya byemera n'isukari kabura Yesu ajya byemera iyo uri mu muhamagaro ukanywa gikukuru utarigeze uyinywa kuvubayeho Yesu ajya byemera Yesu ajya byemera wagira Imana ukanayibona mu gikoma abana bakanywa wagira Imana ukanakibona nubwo nta mahirwe chance kugira ngo Imana irebe ko kuri mu muhamagaro abari mu muhamagaro umwe Haleluya! Nimwihangane, reka dukomeze urugendo. Haleluya! Usonge mbere aho kurudi nyuma, mbere yuko matunda. Haleluya! Ugende imbere n'usubira inyuma. Imbere hari ibyiza. Amina, haleluya! Rero Imana tugirire neza. Muhamagara uravuna, ariko Imana ishimwe. Gahunda shima Imana ndi mu murimo w'Imana ndakomeje urugendo, urugendo rugisiyoni. Birenze ibyo ngibyo Kristo duhana umugisha tugiye gukomeza kurebana ijambo ry'Imana rijyanye no kuzuka kwa Yesu Yesu Kristo umwana w'Imana niwe twizera niwe dutegereje uyu munsi umbabarire wizere uyu munsi nawe haleluya hari iki Imana yagukorera hari iki Imana yakugirira bitewe n'uko yizeye haleluya Imana ishimwe hari ibyiringiro muri ndyano fite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru Yesu nzi kufita magari ibihumbi harimo n'iryo wanjye neye icyo mitiye manuko ngira ngo nzajye nzagere mu ijuru amahoro narya nanywa njyewe icyo nzi cyo nuko Yesu amfitiye umugabane mu ijuru nanjye mparanira kugira ngo uyu mugabane nzawujyemo nzawicaremo haleluya Yohana yaravuze avuga 14 aravuga ngo hariyo kwa data hariyo amazu menshi ngo cyakora niyo atariyo ngo njyewe mba mbibabwiye n'igitumye mbibabwiye ngo ngiye kubategurira hanyu nanjye tuzabane haleluya iyo nzu yanjye mparanira kwijya hakarange buri munsi iyi nzu yanjye maranira yuko ihora isuku everyday iyi nzu yanjye maranira yuko ihora ikeye buri munsi Imana ishimwe haleluya n'ubu ndi kwandikisha ndi kumva umuririmbyi andirimbiramo ngo turi hano Mana turandikisha amazina yacu Mana uyandike turi hano Mana turandikisha amazina yacu Mana uyandike ma
Imana ishimwe ndukumva ndi kwandikisha no kuri Imana ishimwe ko nanjye mbonye kashe iterwa mbonye sinya yasinyweho kashe gaterwa ndashimira Imana rero katurebe ijambo ry'Imana hari gitare yasaje kubirindura ku buzima bwawe hari gitare umva igitare cyari cyo cyose cyari gitsikamiye ubuzima simvuza ngo niki Kristo ari kumbwira ngo igitare cyose cyari gitsikamiye ubuzima bwa aje kukibirindura cyicareho haleluya Imana ishimwe reposete ko remesi onte yemwe abari gukorera akazi mu Kiyovu mwe Imana irabarinze Imana ishimwe cyane bari gukorera akazi mu Kiyovu nyine kamajeshi Imana irabarinze ukuboko kw'Imana kubabeho haleluya Imana tugirire neza reka turebe iryo jambo ry'Imana hari umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo kuzuka kwa Yesu hari umutwe w'amagambo uvuga ngo kuzuka kwa Yesu wihangane hari iby'Imana ize kuzura kuri twebwe mukomere Matayo 28 n'igitabo cya nyuma 28 turareba ku murongo waho wa mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo kuzuka kwa Yesu Nuko umunsi w'isabato ushize ngo nuko umunsi w'isabato ushize kuwambere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika buretseho gatoya haleluya ngo nuko kuwambere w'isabato haleluya w'iminsi irindwi ngo umuseke wenda gutambikaho gatoya umva wowe wari wihebye humura yewe shikama komera haleluya songa mbere Imana iri kumwe nawe wari wihebye umuseke watambitse na utambitse ku byabo utambitse wari wize utambitse uri mu rugendo umuseke uratambitse humura haleluya umuseke uratambitse Imana ishimwe komeza Mariya Magdalena ngo Mariya Magdalena na Mariya wundi majya kugitura bajya kureba kugituro Habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yarategetse ngo kubaho igishyitsi cyinshi marayika w'umwami Imana ategetse mu mubiri wawe ategetse ku buzima bwawe ategetse mu rushako rwawe ategetse ku buzima bwawe nawe ugiye gushaka ategetse wari ufite ubukuba na ntanzira marayika w'umwami Imana aramanutse azanye amanuzikanye igishyitsi cyinshi hari ibyo aje gutegeka ku buzima bwabo haleluya ngo ntabwo uzashaka ngo barakuroze ubikurahe Imana yo mu ijuru irakubwiye ngo ugiye gushaka haleluya Imana yo mu ijuru irambwiye ngo iragu the stand of a God iragutabaye haba igishyitsi cyinshi hari igishyitsi cy'Uwiteka uyu munsi marayika mwami Imana aje gutegesa ibyari byakwiyoberanyijeho aje kubikuraho haleluya Imana ushimwe cyane marayika w'umwami Imana wavuga ngo abana bananiye ngo ndabona batanyumva marayika w'umwami Imana ari byaje amanukanye umva igishyitsi kije guhindura umva igishyitsi kije the sound of God kije kugira ibyo kirema mu rugo rwawe hari icyo kiremye ku buzima bwawe ntuvuga ngo banyise ya yindi cunga urugo ya yindi irunda urugo ngo ntacyo nzageraho ngo ntaki ngo n'ubundi baramvumye ijambo ry'Imana riri kumbwira ngo umuvumo w'ubusa ntufata uwa wuvumwe niko bibiri buhanuzi butavangiye ivuga Imana ikugirire neza naho wari uri niwari uzi kuzahagera naho uri urahavuye ugiye ahandi Imana iguteje intambwe komeza Imana idushyigirire neza haleluya marayika w'umwami Imana ngakiza hahinda igishyitsi cyinshi ngabirindura igitare cyicaraho yicaye ku gitare cy'ubugumba haleluya Imana ishimwe hari igishyitsi cy'ubugumba Imana tesokotevo igishyitsi cy'ubushomeri birinduye nabo byumve hari igishyitsi Imana ibirinduye uyu munsi hari igitare birinduye cyicayeho haleluya icyo gishyitsi cyaje kumaraho abaca cyaje kumaraho arasikaje vodestanse haleluya cyaje kumaraha abacawe bakugendaho cyaje kumaraha abarozi bakurwara cyaje kukusingura cyaje mu byawe cyaje mu ma cyaje mu kazi ka cyaje guhindura haleluya Imana ishimwe hari igishyitsi kimanutse
Haleluya ni malaika w'umwami ma habirinduye igitare cyari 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 umutima wawe imyaka n'imyaniko cyakwicayeho haleluya uri kudagoza kikwicaraho ugira ngo cyakuvuyeho mu rushaka ushatse kikugeraho kikwicaraho malaika w'umwami ma icyo gitare arakibirinduye imana itugirire neza mwivuga butumwa arakibirinduye mu baririmbyi arakibirinduye mu makorari haleluya imana ishimwe cyane hari igitare mwami imana akuye ku buzima bwawe numva ya magambo ari meza numva hagije numva nazi nibindi navuga ariko imana tugire neza asome kuko nahahava ngishusha yasaga n'umurabyo imyenda yasaga n'imyenda y'umweru ndetse y'urubura haleluya uyu munsi Kristo aje mu byawe hari ibyiringiro bagutanze kuzimu aha humura ntabwo imana yabyemera bagutanzemo igitambo muri nyabingi hoya hari imana ibirinduye igitare haleluya hari imana bavuga ngo baragufashe ngo nuzashaka abirinduye icyo gitare hari Yesu Kristo umva arakibiranduye malayika w'umwami imana hari abavugaga ngo ntabwo watera imbere ngo niwakora ngo bigende bakubarira imyaka uzaba wubatse bakubarira iminsi uzaba wubatse umva icyo malayika w'umwami imana arakibirinduye icyo gitare umva acyicaye hejuru haleluya arakibirinduye acyicaye hejuru komeza ba barinzi bamubonye bagira ubwoba basa n'abapfuye hari bigiye guhinda umushyitsi ku buzima bwawe wakire imbaraga nshya wakire kubohoka wakire ubuzima buzima wakire yewe uri kumbwira ngo ndi kumva ijambo rivuga ngo uyu muntu w'imana yaba namubonaga ndahari ku bwa Kristo simari ku bwanjye haleluya ari ku bwanjye sinabivuga imana irakubohoye imana ikuye abantu mu rwobo imana iri kumbwira ngo hari ibitare byari byarabicarira bibirinduye bongeye gusubira mu gakiza abandi bakijwe bundi bushya kandi imana iri kumbwira ngo ibahagurukije ari abakozi nyabakozi ibahagurukije ari abana yatoranyije ku murimo imana irambwira ngo nimuhumure irabahagurukije amena icyo gitare kira kibirinduye yewe mugabo uwo mugabo ngo yaragutaye imana iri kumbwira ngo icyo gitare irakibirinduye hari ukuboko kw'imana wakire gusubizwa ibyawe wari waranyazwe haleluya imana ishimwe cyane imana ikugirire neza yewe ngo imitungo yawe ntabwo ujye umenya aho yagiye hari marayika w'umwami imana ukuye ikimungu mu byawe imana ikugire neza ikimungu cyawe imungu agakivuyeho nawe uyu munsi Kristo abirinduye icyo gitare haleluya marayika w'imana arabirinduye icyo gitare kugira ngo utambuke komeza ariko malayika abwira abagore ati mwebwe bamwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe babarinzi babonye malayika w'umwami imana bahinda umushyitsi bamera nk'abapfuye ariko Yesu malayika w'umwami imana abwira abo bagore Mariya Magdalena na Mariya wundi arababwira ngo mwebweho mwitinya kuko muri gushaka Kristo wabambwe haleluya arababwira ngo mwitinya abari gushaka Kristo mwere gutinya yarazutse yavuye mu gituro ejo ntabwo akiri mu hasi mu gituro haleluya ntakizinga yaryo haleluya Yesu ashimwe cyane imana itugirire neza haleluya uyu munsi kuri tariki ya cumi n'ejo ku itariki ya cyenda yavuye mu gituro duhora twibuka kuva mu gituro kwa Yesu iryo ni ihame ku mukristo wese w'ukuri arava mu gituro haleluya ubundi rero nawe yavanyemo ibyawe humura Yesu ashimwe ahabwa ngo wowe haleluya wowe urenganywa ugahungabanywa n'inkubi y'umuyaga ihangane haleluya arababwira ngo ariko mwebweho haleluya muri gushaka Kristo wabambwe yazutse ni muzima Imana ishimwe ntari hano ntabwo ari hano yarazutse nk'uko yavuze nimuze murebe hano umwami yararyamye haleluya Yesu ashimwe hari umwami Yesu yazutse yarazutse nimuze murebe suba ni uwo murongo buri muntu wese yumve hari hano kuko yazutse nk'uko yavuze nimuze murebe aho umwami yari aryamye reto vede sete kotere bose nevoda ntari hano haleluya yazutse nk'uko yabivuze mwebwe nimuze murebe aho yari aryamye haleluya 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 mwebwe ho nimuze murebe aho yari aryamye
urebe yewe mama akunda yasunguye nurebe yewe mvuga mutumwa muhanuzi ngwino urebe aho yararyamye yazutse nuko yabivuze na uhari amena Haleluya, haleluya. Ufite ibyiringiro, bifite ubugingo, fite umugabane mw'ijuru. Fite ibyiringiro, bifite ubugingo, fite umugabane mw'ijuru. Yesu nzi kufite amagama gari yasutse haleluya abwira Maria Magdalena abwira na Maria wundi mwebwe ho murashaka Yesu waba yasutse nkuko yabivuze nawe uhari nimuze mureba aho yararyamye haleluya Imana ikuzahuye mu gihe abantu batari bazi Imana iturikije igitangaza muri we batari bakwitezeho Imana irevode entese erebofole enevode esi talabasha zote enevode esi antekote lemesi kotreve enevo enevode stanse enepai Imana irambwira ngo abayizeye bose itanze agakiza muri bo abayizeye bose itanze agakiza muri bo abayizeye bose bakaba bagarutse bahaye imbabazi abayizeye bose bakaba bamanitse amaboko umwami Imana arabababariye haleluya Imana ishimwe cyane hari igitare birinduye ku buzima bwawe ukuboko kw'Imana kukubeho hari igitare Imana ibirinduye ku buzima bwawe kandi wizere ko Imana ikubabariye Imana ikongeye kugushyira mu mukumbi ukuboko kw'Imana kukubeho ngo mwebwe ho murashaka Yesu wabambwe nk'ababyeyi mwe murashaka Yesu wabambwe wa mukobwa urashaka Yesu wabambwe wa mumama urashaka Yesu wabambwe wa musore wa mugabo urashaka Yesu wabambwe ntawuhari yazutse ngwino ureba aho yararyamye ni muzima hagajya apfa ngahere umugambi w'Imana ntiwaburizwamo umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abazi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abanzi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora umugambi musore we umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abanzi bose bahaguruka ibyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora mugabo mubyeyi we umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abanzi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora uko biri kose mukobwa nawe musore nawe umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abanzi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora murwaye nawe uri kwa muganga nawe urwariye mu rugo umugambi w'Imana ntiwaburizwamo n'abanzi bose bahaguruka ibibazo nabyo bikiyongera
Iki Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora. Umubyeyi nawe ufite inzara, umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. N'abanzi bose bahaguruka, ibibazo nabyo bikiyongera. Iki Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Aleluya! Yesu ashimwe. Ndababwiza ukuri, ibyo mbabwira ndabizi. Umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Naho abanzi bahaguruka, witinya gusenga bakumva ngo barakuzinga ngo barakuroga. Imigambi yabo ntiya keso teko. Ntabwo yabuze Imana gusohora. Aleluya! Imana ishimwe cyane. Hari umuntu umwe wigeze yibeshya aravuga ngo umugambi w'Imana ntuzasohora kuri Nadia Mugwaneza. Nongera nkubwire ngo umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwanjye. Nawe bwira ikigero, uyu munsi ndakwinginze, ntubika bakugiriye nabi mu mutima, ntureba ibikene, ntureba inzara, ntureba iki. Uzi ikintu ukwiriye kubwira? Ntureba ibibazo, ahubwo ibyo bibazo byawe byereke ubugari bw'Imana yawe, ubyereke ibyo bibazo ko Imana irusha amaboko. Wa kibazo ndabizi ko ungendaho, ndabizi ko turi kumwe, ariko umva wa kibazo we, Imana yanjye ikurusha imbaraga. Ndagira ngo mutangarize ko Imana yo mu ijuru ikurusha imbaraga. Aleluya! Umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Yesu amamagara, yaramamagaye, mbona ngendesha ibihugu by'amahanga, mbona mbwira byinshi. Ibyo Imana yavuze bigenda bisohora. Haleluya! Yesu ashimwe. Ndakubwira ngo haleluya, umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Icyo Imana yagambiriye kuri wowe kizasohora. Hari byagiye bisohora 2021, mbona ukuboko kw'Imana. 2022 mu mugambi w'Imana, Imana inyimuye, ndayemerera, ndabyemera, ndimuka. Imana yakoze icyo yagombaga gukora. Umugambi w'Imana waraso. Imana yanga nzakujyana mu bihugu by'amahanga, nzagukoresha iby'ubutwari. Natangiye muhanga ya mbere mbimburira muri Uganda, naragiye mbona ukuboko kw'Imana. Imana inkoresha iby'ubutwari. Aleluya! Ingumba zari zarabuze urubyaro zararubonye. Ntago nkunda kuvuga ibintu byinshi jyewe ngo Imana yankoresheje ibi n'ibi, birahari byinshi cyane. Buriya kugira ngo mbivuge nuko nyirabyo yaba hari, wenda turi kumwe, kugira ngo akomere, sinjya mfa kubivuga. Imana imbabarire, kuko ntago mbikunda. Nkunda gusenga, nkunda gusengera abantu b'Imana. Ahubwo noneho Bibiliya, kubera ko Bibiliya iratubwira ngo nimwishime ubwanyu, nimukishime ubwanyu, ngo ahubwo mureke abandi babashime. Rero ndashimira Imana kuko igenda ibikora, bikagaragara n'abandi bakabivuga. Nimbivuga se gukiza kansi gakiza. Imana yo ni Imana mu bumana bwayo. Umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Ijya kumbwira ngo nzakujyana i Buganda, impamagara mbwenda umwana w'imyaka 10, mbwira ngo nzakuriza indege nayigiyemo Dar es Salaam. Mbona ukuboko kw'Imana, Imana ikora igitangaza kidasanzwe. Umugambi w'Imana rero ntabwo aburizwamo. Nsuhuje n'inshuti yanjye iri Dar es Salaam, aho nari nagiye gusura, si ngombwa kuvuga izina ryaho. Ndabasuhuje, nimubona iyo video, amahoro y'Imana be muri mwebwe. Kandi umugambi w'Imana ntabwo uzaburizwamo. Umugambi w'Imana ntabwo uzaburizwamo. Iyo ni ijambo ry'Imana. Ntabwo buriya abaririmbyi baremba bakaririmba umugambi w'Imana bakawuvugiramo nyine. Imana itugirire neza. Aleluya, aleluya. Narayuriye kuri 22 z'ukwezi kwa gatatu nyine, numva umugambi w'Imana ko taburizwamo. Naho abanzi bose bahaguruka, ibyo ndabikubwiza ukuri. Nari naragera kuri airport Kigali, kandi rwose nabaye i Kigali imyaka myinshi. Nari narajyayo kera, bajyaga bavuga ngo Sabina ngo ziraza ngo kumena ibintu ngo n'ibiki ngo abacuruzi bakajya kugura. Ariko nagiyeyo ku mugambi w'Imana, iyo ntabwo nari kuzabona icyo mvuga, kubera ko Imana yari ifite muri gahunda. Nanjye njya muri Rwanda, iyo sinari nzi ko indege imera. Ndabyibuka igihe kimwe tuva hanze duhungutse turi abana Kongo, twagiye mu ndege tugeza nimba ari Cyangugu, nimba ari nari muto ntago mbizi, ariko ntago nari mbizi. Ariko umugambi w'Imana iyo ugeze, sinjya mfa kuvuga ibintu. Ntago waburizwamo, niyo wagira ute, n'ibindi bizaza. Abatari bize mwere gushakira inyungu mu bihe bitari iby'inyungu, ahubwo nimujye mu mugambi w'Imana, nimuwuburizemo ari mwebwe, kuko ntiwaburizwamo. Ahubwo murindire icyo Imana yavuze gisohore, mureke ki Imana yivugire ku buzima bwanyu. Musengere abarwayi, abarwayi aribo bahaguruka bavuga ati jyewe runaka
Imana yaramukoresheje aransengera ndakira ndashima Imana yanyijije yamukoresheje. Wivuga ngo baze bagushimire bagushimira surinda uri Imana uri iki. Wowe uri umuntu ubwo wowe vuga ati nubona Imana hari iki gukoreye uzahagarara uyishime uvuge ko ari Imana yagukijije. Nubu kuko ngiye ndi kubyumva hari abimana zakize. Anona angara abimana ikijije ari nabi zakiza ku munsi w'ejo. Abantu bahagurutse bakagenda muzajyaho muteranira cyangwa mujye naho mushaka cyangwa se mu burebe uko mubigenza mushime Imana yabakijije Imana irakiza ko yakijije mishaka se durakana bidenego ni kwigikiza ha mwami ne ko bakadinezari yarahiye ngo nago bari bube ne batamwubararira baramara amazo baravuga ngo n'ukuri umwami nyagasani Imana yawe yadukize itadukize nago twayubararira Imana yacu yadukize itadukize umwami nyagasani nago twayubararira bangije bibigira mu muriro w'itanura ngo umuntu Nebukadinezari barungurutsemo ngo asanga harimo bane kandi ngo wakanarasa n'umwana w'Imana nta mwotsi banukaho nta gushya ntaki bavuga ati Imana yababaga bariyo tuzubararira bandika izandiko zo asohereza aho yarahagarariye hose mu bihugu ngo nuko barahindukira bakurikira Imana ya Shaduraka Meshaki na Abedenego uyu munsi waba Abedenego uyu munsi waba Meshaki uwo munsi waba Shaduraka uyu munsi dukomeze turibo Imana itugirire neza ukubako kw'Imana rero kubabeho ndabashimiye mye abantu kuko nakomeje kumva ijambo ho ni mirongo nk'ibiri numvishije ijambo ry'Imana rivuga muri Yesaya 40 ngo nimpumurize abantu banje ndumva wowe warufite ikibazo cyo kutagira ihumure ndumva wowe wasizwe iheruheru n'amateka ndumva wowe wasizwe iheruheru no n'ibibazo hari byiringiro ndakomeza abagwiriwe n'amazi ya nabonye sa gisenyi ahana amazu yatwawe abantu bamerewe nabi nimpumure hari byiringiro leta yacu n'umubyeyi ireberera abantu Imana yacu n'umubyeyi nayo iratabara n'imuhumure hari ibyiringiro nagiye mbona abantu amazu meza y'ubucurama yuzuyemo amazi nagiye mbona amazi atembana ibintu ariko ibyo byose Imana irabizi ibyo ni ibintu nabonye nabonye n'amaso yanjye kuri televiziyo muhumure Imana irabizi umugambi w'Imana ni waburizwamo ndagira ngo mbabwire ngo nimukomere muhumure abari muri ibi bihe turimo nimukomere muhumure hari byiringiro yabasigaje cyagiye n'ubirongera turokoye ababoneye ubuntu mu butayu mu ijambo rya mbere natambukije mwabyumvishije barokotse inkota mu butayu mukomere Kristo ariho umugambi w'Imana ntiwaburizwamo ndababwira ngo nimuhumure Imana igibasha kurinda no gukomeza rero Imana itugirire neza ibyo umuntu yavuga kuri Imana ni byinshi hari byinshi twabonye yewe nago Imana mvuga nayibonanye papa kuko ntawe nzi Imana mvuga sinayibonanye mama ntawe nzi nta n'ifoto ye nzi Imana mvuga ntago nayibonanye basaza banjye ntabo Imana mvuga ntago nayibonanye undi muntu wese ba data wacu ni Imana niboneye ku giti cyanjye imbwira ko ije kunkoresha ndumva rero umugambi wayo ntago waburizwamo Imana ibagirire neza agira ngo nongere mbikubwira ubyumve neza umugambi w'Imana ntiwaburizwamo ni murindire muhagarare ku munara haleluya tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kugwa mu muriro tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe we kugwa mu muriro wa mupfumu werata nawe ngwinukizwe yewe wa murozi we ngwinukizwe yewe tugende mu misozi iyi ni imisozi ndi kwirukanka ndi kubwira abo yapfo amajyaruguru amajyepfo burasirazuba burengera bwaryo nabwira abantu ngo muze tuba muze mumve ibya Yesu maze mubohoke mugende mwemye Imana ibagirire neza ukuboko kw'Imana kubabeho reka turebe ijambo ry'Imana muri 40 gitabo cya Yesaya ni ibice 40 turebe mu ijambo ry'Imana aravuga ngo ijwi ry'urangurura ijwi ry'urangurura Yesaya 40 nuko ngo ijwi ry'urangurura nimuhumurize abantu banjye nimubahumurize niko Imana ivuga niko Imana ivuga wati nimuhumurize abantu banjye niko Imana ivuga iri jwi rya rirarangurura rirarangurira wowe wari
rushye rinarangura abarume n'abanabi rinakurangururira haleluya ngo nimuhumureze abantu banje nikuwite akavuga humura komeza muvuge ibyururutsa imitima yabi Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zabo zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe hakubabariwe n'ibyaha byaho byose habibabariwe kabiri n'Uwiteka amena mana yacu nishimwe uyu munsi uhumurizwe haleluya ngombwira abantu banje ngo nibahumure abantu b'i Yerusalemu haleluya abantu b'amamo rw'i Kigali abantu bakayanza abantu b'amajyaruguru amajyepfo burengerazuba ahantu karongi ahantu hose haleluya nimuhumurize muhumure Kristo ari kubahumuriza ngo intambara zanyu zikuweho ndetse n'ibyaha byanyu bikuweho ndetse habibabariwe kabiri n'Uwiteka haleluya Imana itugirire neza ye gatatu aravuga ngo nimwumve ni ibyirungabangana ngo oya byurangurura nimwumve ijwi ryurangurura ngo Yesu ashimwe nimwumve ijwi ryurangurura nimutunganyirize inzira Uwiteka mu butayu haleluya nimutunganyirize inzira Uwiteka mu butayu mugorore Imana yacu inzira inzira nyabagendwa mu kidaturwa nimugorore Imana yacu inzira mu nyabagendwa mu kidaturwa haleluya komeza igikombe cyose kizuzuzwa kandi imisozi izuzuzwa n'agasozi Uwiteka ni kavuga bizaringanizwa haleluya nahagoramye azagororwa n'injira zidaharuwe zizaharurwa haleluya ngo dukombe n'agasozi bizuzuzwa n'inzira zose zidaharuye zizaharurwa Imana ikugirire neza wemeye guharurira inzira Uwiteka mu mutima wawe akabaciyemo akabasha gusanga Imana ikugirire neza haleluya tujyane mu misozi tugende mu misozi bahanuzi muze tugende mu misozi wa pasteur muhaguruke tugende mu misozi tubabwire ibya Yesu maze nabo bakizwe be kugwa mu muriro ukuboko kw'Imana kubabeho amahoro y'Imana abane namwe ukuboko kwisa kw'Imana kubabeho Uwiteka turagushimye Uwiteka turaguhimbaje haleluya izina ry'Uwiteka ni rya mamare haleluya Wani muhumuriza abantu banje haleluya wakandi mubabwire yuko ibyaha byabo babariweho kabiri n'Uwiteka urakoze Imana yuko abantu baguhariye inzira bakaba baguhaye karibu nawe wemeye kujya muri bo ukabubemereye nagushimye ndaguhimbaje Kristo mwana w'intama w'Imana haleluya ndagushimira ko abanye nanjye muri iki kiganiro cyiza ndagushimiye Kristo muri uku kwamamaza inkuru muri uku kugenda mu sozi urakoze Kristo kwa habaye ukigaragaza ugakora iby'ubutware urakoze kuri muri njyewe haleluya ukabukoze icyo wagombaga gukora ndagushimye senge abantu bose bafite intambara n'indwayi butandukanye bakomeze bakwizere kuri umwami n'umukiza bakomeze bakwizere kuri umukiza batuye ubuzima ku buzima bwabo natuye kubaho mu buzima bwabo bafite intambara mu matorero mu izina rya Yesu tuzirashije umwuka w'Imana tuzirashije sengesha dusenye bitavuga Imana mu matorero haleluya turakwimitse ngo umwami n'umukiza mu mitima y'abarimo mu izina rya Yesu komeza dushyigikire dukomeze senge nyiri iki kinyamakuru mana nawe umukomeze umushyigikire senge baka TV ngo akomeze mana mubagurira imbago kugera ku mpera y'isi yose izina rya rihabwa icyubahiro jambo ryarambwiye ngo Yesu aba ngo nzaho umugisha imirimo y'amaboko yabo mwami dore yavuye abikigaraza hano Kayonza kugira ngo izina ryawe ryamamare
nawe umushyigikira umukomeze uho umugisha imirimo y'amaboko ye mu izina rya Yesu Kristo niko nsenze senge abafite ibyifuzo bitandukanye kugira ngo bisubizwe nawe mu izina rya Yesu bongere bakugireho umugisha bamenye kuri umwami n'umukiza urakoze rero Yesu kubikoze urakoze kutabaye Senge imfungwa mu izina rya Yesu kugira ngo iziri kurengana zirenganure iziri mu guhanirwa ibyo byihanirwa ibyaha mwami zigororwe nawe kugira ngo babashe kumva no kumvira basafe bahindutse abantu b'umumaro ntibahinduka abantu b'umutwaro ku gihugu ntibahinduka abantu b'umutwaro ku miryango bavukamo uyu munsi baba abantu b'umumaro izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro ndasenze Kristo ngo ugere ku babyayi bari kwa muganga mwami bagiye kubyara amaraso yawe abahambure ukubako kwiza gukore ku nda zabo izo nda ndazihambuye mu izina rya Yesu ukubako kwawe kubakoreho mu izina rya Yesu Kristo ubagirire neza rero imbaraga zawe zibabeho urakoze urakarama mwa kubabereye umubyaza urakoze urakarama mwami kubabereye dogiteri izina rya ravwe icyo munsi no mu ijuru urakoze Yesu niko nsenge abaganga mwami mukazi wabahaye kugira ngo ukomeze ubashyigikire mu izina rya Yesu nsenge nyirengabo Imana kugira ngo amaso yabarore cyane amatwi yabo yumve ijwi ryawe nsenge y'ingabo na polisi ngo barinde nsenge nyizina rya Yesu buri muntu wese u Rwanda n'abanyarwanda mu izina rya Yesu nsenge nyirengabo Imana mwiteka Imana kugira ngo turinde mwuka akomeza dutwikire koko nk'uko ubitubwira aleluya ya turabyiringiye kuko ushoboye byose senge abanyamahanga bari gukurikira iyi video buri muntu n'ikibazo yarafite gikemurwe nawe buri muntu n'intambara yarafite ikemurwe nawe kuko wavuze kuje kuzikuraho wavuze kuje gutanga ihumure yaba bari muri Australia yaba bari Canada yaba bari America yaba bari muri Kuwait yaba abari ahantu hatandukanye haleluya yaba bari Suwede buri muntu wese aho bari Yesu Kristo bari mu mugabane wa Afrika bari mu mugabane wa Amerika abari mu mugabane nyiringabo Imana ahantu hose w'Uburayi Imana ubashyigikire abakwizeye nk'umwami n'umukiza ubagirire neza abatarakwizera nabo ubakure mu bubata bwa Shitani ubashyire mu bumuntu bwawe ubumana bwawe bubakwiremo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti urakoze kubikoze urakoze mwami kushyigikiye ibihugu mwami abaturanye nabyo urakoze Kristo ko ene bone fire urinze perezida wa Kenya nawe umurwaniriye izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro ndagushimye ko musubije mu bihe byiza byo gusirira mu bihe byiza byo kukuvuga haleluya urakoze Yesu urakoze Kristo kari wowe wimwuye abami ukamwicaza urakoze Yesu mwana we ntama w'Imana mugirire neza rero ukomeze be muri we kandi natwe abanyarwanda dushyigikire niko senge ibihugu by'abazungu ushyigikira ababirimo ushyigikira abasongo bakoresha ibyo batwara Imana dore abafite imitima y'urukundo bita ku bana b'Abanyafurika bakagira ishyaka n'inyota byo gufasha Abanyafurika abo ngabo nabo baha umugisha agura imirimo y'amaboko yabo kandi ubashyigikire Kristo ubwiza bwawe barabagiraneho niko senge perezida wacu n'urugo rwe ndetse n'umuryango w'Imana ubwiza bwawe bubagote igikundiro cyawe kibabeho bambika ntibare zawe kandi ubagotesha ubwiza bwawe igihugu mwami revo instance wabahaye remosi de vaya wabayoborwa uduhe kumva no kumvira kugira ngo tuzarye ibyiza byo mu gihogo uwiteka manu bagire neza reka umurindira madamo murindira abana nawe ubwo umurinde ajya kata utsimbuje ikirenge cyawe ajya agendana nawe kuko ariko wirahiye urakoze rero mugirire neza ndasenze muri aka kanya idusenye imbaraga zose zamurwanya ibyamurwanya birwanye ibyamuhiga ubihige mu izina rya Yesu Kristo fire umuriro w'Imana bitwike ahubwo turamusengeye mu muzungurukisha imbaraga z'ijoro imbaraga zawe zimugote yabagenda yabarya
aryamye aba yicaye abahagaze uje umurwanira amanywa n'ijoro ukubako kwawe kweza kumubeho mu izina rya Yesu niko dusengeye nabo bayoborana mubakomeze ubashyigikire bambike imbaraga mana abadakijijwe muri bo bagakiza ubakomereze mu buntu bwawe izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro murakoze rero akarama kubikoze mwami izina ryawe ni ryamamare mwami Imana urakoze urakarama kubikoze ni mu izina rya Yesu amena amena ara kana narindi kumva Imana yaririmo imbwira ngo Imana uyu mugisha ku gihugu cy'u Rwanda Imana uyu imbaraga zidasanzwe Imana uyu imbaraga zidasanzwe Imana yo mu ijuru irabikoze ibikoreye kwibahisha Imana yo mu ijuru yambwira ngo Imana uyu imbaraga zidasanzwe ku gihugu cy'u Rwanda Imana uyu imbaraga zidasanzwe ku bihugu birimo amarira n'akarengane Imana yo mu ijuru je kuburanira abarengana Imana yo mu ijuru Imana uyu mugisha ahantu rwose mu kirere cy'u Rwanda nabonaga ukuboko kw'Imana kuturiho nabonaga Imana irinze indege yari iturutse nabonaga Imana ihagaze ku ndege yari iturutse mu bihugu bya Abarabu Imana irambwira ngo irahabaye Imana iratabaye Imana yo mu ijuru irambwira ngo ni ukuri turenza amarira kubw'iyo ndege Imana iratabaye Imana ibagiriye neza Imana irinze indege turutse Dubai Imana iratabaye ukuboko kw'Imana kubabeho Imana ishimwe cyane ko ikuye umuyaga ukomeye mu kirere Imana iri kumbwira ngo ni Imana irinze u Rwanda Imana irinze Abanyarwanda nimuhumure izaturengera yarabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara izaturengera yarabitubwiye iri kumwe natwe ntabwo dushobora kubabara Imana ishimwe amahoro y'Imana abane namwe mugira amahoro yaba ukeneye nimero ubona hari icyo yakumarira Mbona hari icyo yagufasha ni ya indi natanze 0782 26 79 52 Shalom Shalom mahoro y'Imana bane namwe bye ndabakunda